decise di una bimone, tu e tu di me, le brutte no. Senga Imana, Imana ikomeye, Imana idukunda, Imana idutegurira ibyiza byinshi cyane, ibona ko dukeneye, twongeye kugushima, twongeye kuguhimbaza, izina ryawe nirishimwe kandi rihabwe icyubahiro. Tugushimiye ukuntu utugaruye mu mwanya mwiza, aho ugiye kuganiriza imitima yacu. Turakwinginze cyane ngo umuntu wese tugiye kubana muri kano kanya, Mwuka w'Imana akorane n'umutima we, amwumvishe icyo wifuza ko yumva, kandi tugera ku musozo tukiri mu buntu bwawe, turagukomeza kugushima. Ngaho rero komeza utwiyoborere, yaba njyewe ugiye kugira icyo mvuga, umfashe kandi unyobore, ndetse n'umuntu wese uri hano, umurinde umwanya Satani mu buryo ubwo ari bwo bwose, twese tuze kugiriraho umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Yesu ashimwe na none. Reka dushimire Imana cyane, kandi reka tuyishimire ko Imana iba yatwinze, Imana iba yaduteganyirije ibihe byiza, kandi iba yaduteganyirije nyine ibihe binajyanye n'uko ibona ikibazo uko kimeze duhagazemo. Rero nshuti bavandimwe, nejejwe cyane n'Imana yakoreye mu bantu bayo, kandi yamara kubakoreramo bakabona yuko ari ngombwa ko twiga ibi byigisho, maze uwo muhamagaro bakawemera, kandi bamaze kuwemera bakawushyira mu bikorwa bakabitegura. Hakaba hasigariye ahacu kugira ngo njye nawe tube maso cyane, tumenye umugambi w'Imana muri ibi byumweru bibiri, kandi buri muntu wese ye kuzahomberwa, ahubwo tuzasoze kungukiye muri ano materaniro. Ndashima Imana cyane kubwaho kubw'ukuntu yagiye ibana natwe. Nshima Imana cyane ku cyigisho twize mu gitondo, ubwo twari turimo tureba Daniyeli igice cya gatandatu, tureba inama z'abatware n'ibikomangoma, tureba ibintu bitandukanye cyane muri kiriya gice, kandi bifite aho bihuriye n'ibihe byacu turimo. Kandi sinabura no kuvuga n'ubundi ku cyigisho umuvandimwe ejo yigishije Daniyeli igice cya gatanu, avuga ku kintu gikomeye cyane, aho yatubwiraga ngo ibikombe bigera binyweshwa inzoga, cyangwa se binyweshwa inzoga biri kunyweshwa inzoga. Kwigiramo ikintu gikomeye, ntekereza ko umuntu wese akwiriye gukomeza kugitekerezaho. Ariko ndagira ngo mbabwire yuko natangajwe n'ikintu gikomeye cyane. Iyo turebye uburyo abantu bose bazagerageza kunywesha ibikombe by'Uwiteka cyangwa se bigera inzoga, amaherezo yabo azaba, ni ikintu gituma tugira ubwoba cyane. Uretse yuko wenda hari abantu bameze nk'aho ikintu cy'ubwoba cyamaze gushira muri bo, ariko ibyiringiro bafite bikaba ari ibyiringiro navuga yuko byubatse ku musenyi. Ndagira ngo mbabwire yuko ikintu cyabaye ku mwami bita Belushazari, igihe yari ari mu birori yishimye afite ibyishimo bibi, igihe yari ari kumwe n'abagaragu be bose yabateranije abye bateretse inzoga, maze akajya kubona akabona inyandiko yandika kusika ngo mene mene tekere ofarisine. Ndagira ngo mbabwire yuko icyo kintu ni cyo kintu kigiye kuzajya kigenda kiba ku itsinda ry'abantu runaka,
ku itsinda ry'abantu runaka ku ishyanga runaka ndetse n'icyo kintu kihutira cyane kuba ku isi yose muri rusange imbabazi zigiye kugenda zigiye kuzazigenda zirangira ku muntu ku giti cye umuntu asigara ari ameze nka Kayini ari igicamuke n'inzererezi agenda ku isi atakigira Imana rurema mu bugingo bwe kandi imbabazi zigiye kuzajya zigenda zishyira ku ishyanga runaka ndetse nigeze nsoma amagambo atangaje umuje w'Imana nawe tigeze yandika mu mwaka w'icyamagana muri na 50 aravuga ngo neretswe mwuka w'Imana yakuye ku itorero natangajwe n'uko iryo torero yavugaga ryari itorero riri lokali bitewe n'ukuntu ryari ryaragiye rirwanya ibihamya bya mwuka w'Imana ndetse n'imiburo yose Imana yagendaga itanga mwari muzi neza yuko ubu mfite ubwoba cyane bitewe n'ibintu ndi kugenda mbona biri kugenda bidusatira cyane twebwe nk'ubwoko bw'Imana ariko nifuza kugira amagambo mbanza gusoma ari mu gitabo cy'ibyandiko byo mu isi imeruka kuri iyi ngingo yitwa irangira ry'imbabazi ku mahanga ku muntu ku giti cye ndetse no ku ishyanga mu buryo runaka kugira ngo mu gihe turi kwiga ibi bintu umuntu wese akoresha ubwenge cyane kandi ashaka umwiteguro w'umutima ubu ngubu reka mbabwire ubu nk'ibi bihe Imana iba ibitanze ndajya mbabwire ko ibi bihe bitazagaruka ukundi kandi ndajya mbabwire ngo hari ikintu mwigisha ababwiye nimufatire ibyigisho nimukore za broadcast musangiza abantu bose bo mu rwego rwose mubasangiza ibi byigisho nimubahereza ayo marinki maze musenge mwuka w'Imana aherekeza ibi byigisho kubera yuko iki gitabo abantu bakeneye kukimenya kandi bakamenya amakuru akubiye muri cyo ntimugire ubwoba bwo kugira umuntu muhereza icyigisho mutewe n'urwego mubonamo nzi yuko bamwe mu bana n'abasirikari abandi rwanda n'abacamanza abandi mufite inshuti zitandukanye z'abayobozi bari mu nzego za politiki oya ntimuze kureba ngo urwego urwo ari rwo rwose wenda ngo bitewe oya hari igihe abantu usanga bafite ubwoba atuse tukimuhereje ati wenda ntaba rifite imyumvire ijyanye n'ibintu byavuzwe ibyo bintu kuraho ubwoba ntabwo twigeze duhabwa umwuka w'ubwoba kandi nabasomeye amagambo ateye ubwoba ari mu gitabo cy'intambara ikomeye umuntu wese akwiriye gutangira gutekerezaho muri iyi minsi kugira ngo ihame ryitwa ubwoba Imana iritumaremo twe dukore umurimo Imana yatubwiye kuko Imana muri Matayo 28 hari isezerano duhaye yuko izabana natwe kugeza mu minsi y'imperuka ibyo ni isezerano nta kintu gikwiye gutuma na kimwe tugira ubwoba bwo kuvuga ubutumwa Imana yaduhaye nimufatire ibyigisho mukore broadcast mufate nomero zose mufite muri telefone abo bantu Kristo yarabacumbiye kandi akeneye yuko bavugururwa mu menyo ya Satani kandi umwanzi arenga kubahekenya nimubohereze ibyigisho maze musenge kugira ngo mwuka w'Imana akorere muri byo Imana nibafasha bakabifungura bazamenya aho isi yerekera ntabwo icyo ari igihe cyo kugira ubwoba bwo guhamya ukuri reka mbasomere amagambo ari mu gitabo cy'intambara ikomeye ku ipaji ya 99 baravuze ngo paragrafu ya mbere umuntu wifuza kubwira ijambo rya Kristo abatuye isi agomba guhora yiteguye gupfa igihe icyo ari cyo cyose ubu ntabwo ndi kubigisha kuba ibyihebe nta nubwo ndi kubigisha gukora ibintu wenda mu buryo bumeze nko gushyanuka ndikubabwira yuko dukeneye gusaba mwuka w'Imana utuma dukwirakwiza ijambo ryose nta bwoba dufite ahubwo twiringiye yuko Imana iri kumwe natwe kandi ko uwo murimo uzatsinda uko byagenda kose ndajya mbwire yuko igihe tugiye kuvuga ijambo ry'Imana tuba tugomba kuba turi mu mwanya yuko isaha n'isaha n'urupfu rwatugeraho ntuzigere wishora muri gahunda yo kuvuga ijambo ry'Imana umeze nk'umuntu ukiri gukwepa ibyago byakugeraho kubwira ijambo reka mbere nk'umuntu uguciye intege niba mu by'ukuri uri muri Kristo neza Pawulo yaravuze mu rwakabiri rwa Timoteyo cyo cya kane ku murongo wa 12 aravuga ngo ni koko abashaka kujya bubaha Imana bose bari muri Kristo Yesu bazarenganywa kandi mu gitabo cy'intambara ikomeye mu cyiciro kivuga ngo itotezo ryo mu binyejana bya mbere paragrafe ihera umuja w'Imana yaravuze ngo kubera icyo akarengane kahagaze ni uko abantu ukwera Imana yabifuzaga ko kubw'Imana nta kwera bufite nuko hagaragaraga mu itorero rya mbere maze arangira avuga ngo
ntabwo kamana ryo muri iki gihe cyacu rirangwa n'igitunganye yarangaga kwizera kwa Gikristo kwa mu gihe cya Kristo n'abo mu gihe cy'intumwa ze. Impamvu imwe rukumbi ituma muri iki gihe ubukristo busanzwe bufatanyije n'isi ni uko abakristo badose bagashyigikira icyaha, ni uko kandi bakabije kutita ku kuri gukomeye ko mu ijambo ry'Imana. Abantu bafite ubwoba, bafite ubwoba kandi umugabane wabo. Ni mu nyanja kumuriro n'amazuku ari rwo rupfu rwa kabiri. Narababwiye ngo mwuka w'Imana naza ubwoba buzashira, kandi reka mbasaba ikintu rwose, muhagarare mu mwanya wo kwemera yuko n'urupfu ubigiye twagezemo ni igihe cyo guhamya ukuri. Narababwiye ngo sindi kubabwira ngo sindi kubigisha kuri bigihebe nk'ibyabisi uburyo bw'isi, ariko ndi kubigisha ikintu gikomeye. Ndi kubabwira ngo nimusenge Imana iduhe imbaraga tuvuga ubutumwa tutiriwe dutekereza ku ngaruka, kuko n'ubundi ingaruka zo zizaza ari mbi cyane. Baravuze ngo niba abanyivugurura mu kwizera n'imbaraga byarangaga itorero rya mbere, muzirebera uko umutima wo kurenganya uzongera ukabaho, kandi imirimo yo kurenganya izongera gukongezwa. Reka mukinege kandi mubwire ikintu gikomeye cyane kiri mu irarika ridasanzwe ku muntu wese wibereye mu bitotsi atarimo akora umurimo cyangwa se akawukora mu buryo bw'igice cyangwa se akawukora ameze nk'umuntu uri kugenda kwe papepa yuzuye ubwoba bwinshi cyane. Oya, hakenewe imbaraga yo guhamya no kuvuga ijambo ry'Imana dushize amanga. Uba kaga kamaze kutuzenguruka impande yose kandi kaduhanze hamaso. Niyo mpamvu dukwiriye guhaguruka tukavuga ijambo ry'Imana dushize amanga. Iyo ndebye ukuntu abajozuwite bamaze kuzenguruka isi yose mu nzego zose, iyo ndebye ukuntu nk'itoro ry'Imana bambari ba papa bamaze gufata mu byicaro, iyo ndebye ukuntu ibintu byose bari kubivanga, reka mbabwire, numva muri njyewe ifuheri zamutse, kandi nkumva yuko icyo ari igihe cyo kuvuga ukuri kudaciye ku ruhande. Martin Luther yigeze avuga ngo igihe ubugorozi bwari bugambanywe kandi bugeze buri hagati y'amenyo nk'ururimi, yavuze amagambo akomeye aravuga ngo iki si igihe cyo guceceka, iki ni igihe cyo kuvuga, nimureke ibitekerezo bihangane kandi bisekurane. Let the mind be crushed. Kandi reka mbabwire, wamera nk'umuntu utuje ariko gutuza kwawe atari utabitewe n'ubuyobozi bwa mwuka, ahubwo bitewe n'ubwoba, n'umwuka w'ubwoba. Ndajya nkubwire yuko n'ubundi ibizaba kuri Moridekayi ku irembo bitewe n'uko yanze gupfukama, iteka ryose bizamanuka bigere no ku Muyuda wo mu giturage. Ndajya mbabwire ko Moridekayi niwe wahagaze ku irembo adapfukamye, aravuga ati njye sinjya pfukama kuko ndi Umuyuda. Ariko n'Abayuda bari bari hasi mu cyaro byasoje umuntu bita Hamani utwagarira ubupapa, avuze ngo ntabwo kwihangana Moridekayi wenyine bihagije, ahubwo ngomba kujya gushaka ubwoko bwe bwose. Ndajya mbabwire yuko ikibazo si ukuvuga ijambo ry'Imana, ikibazo gishingiye ku kuba gusa warahisemo Yesu Kristo aho uzaba uri hose. Iteka rizacirwa Moridekayi wanze gupfukama rizakugeraho hasi, ubwoko bw'Abayuda bose igihano kizaba kimwe. Niyo mpamvu mu gihe iyo bambari ba Satani bari gukorera shebuja mu buryo bugaragara, uri iki ni igihe cyo kuvuga ukuri, iki ni igihe cyo gucyaha ibyaha bituruka muri Babuloni byinjira mu bwoko bw'Imana. Ubu ducecetse kwaba dufashije Satani. Uri iki si igihe cyo kumva abapasiteri n'ababwiriza butumwa n'abandi bantu bose bagerageza kuvuga bashaka gushyira uburyarya mu mvugo zabo kugira ngo tutavuge ibyaha mu izina gutore kugezwe. Kandi ajya mbabwire ngo uba ahantu duhagaze harakomeye cyane, sinabona uko mbivuga. Nababwira ngo uburyo mwuka w'Imana agiye kugenda agenda mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ava ku muntu, ava ku ishyanga, ava ku mahanga, akurwe ku isi yose. Paji 111, igitabo cy'intambara ikomeye.
Martin Luther igihe yarahamagajwe ngo ajye iwo muzimu rukiko imbere y'abategetsi bakuru. Icyisho kivuga ngo Martin Luther imbere y'inama y'abategetsi bakuru yavuze amagambo akomeye cyane kandi akwiriye kugukomeza muri kino gihe dusohoye kubabwira. Ubu numva neza yuko tugeze mu gihe cyo kuvuga ukuri tutitaye ku ngaruka izo ari zo zose. Kubera yuko umusozo w'ibi bintu ni akarengane, nimureke tuvuge ukuri kuko ikinyoma nacyo kirakata. Iki ni igihe cyo kuvuga ijwi rirenga mu buryo busobanutse. Paji ya 11, igitabo cy'intambara ikomeye, baravuze ngo babwiye Martin Luther igihe yari afashe urugendo agiye kwitaba, baramuhamagaye ajya iwomuzi guhamya, maze abanyabwoba batangira kumubwira ngo abazagutwika. Paragrafi ya nyuma, paji ya 11, abazagutwika bakugira ivu nk'uko batwitse Huse. Luther yari abasubiza ati, nubwo wacana umuriro mu nzira yose kuva iwomuzi kugera iwetenibage naho yari asanzwe aba, iwomuzi naho yari agiye aravuga ngo naho intera yose bacana nk'umuriro ndetse ibirimo ibyabo bikaba bigera ku ijuru, nzawunyuramo mu izina rya Yesu Umukiza, nzagera imbere yabo, nzinjira mu mikaka y'iki gikoko maze nkura amenyo yacyo, mpamye umwami Yesu Kristo. Icyaduha Imana ikaduha uyu mwuka warangaga aba bagabo b'abagusi, ndaza kuza kubasomera amagambo y'aba bagabo. Abagabo b'intwari bari bazi guhagarara Imana mu bihe by'impatanwa. Abagabo bafataga ubugingo bwabo bakawushyira umva bakabutanga nk'igitambo, ariko bakavuga ngo uko byagenda kose niyo baduca igihanga, amaraso yacu azaba imbuto izabibwe mu mitima y'abareba, maze bahindukira uruhande rwiza bamashe guhagarara mu ruhande rwa Yesu. Abo bagabo Imana bakeneye kuri iki gihe, kandi kababwire gutegereza ikindi gihe. Nimubona ibintu byageze ku rwego rw'uko abantu bakubwira bati nudakora ikintu uzagera mu isoko ngo uhahe, nudakora ikingiki uzagenzwa gutya. Nimubona ibintu byageze ku rwego rw'uko abantu b'Imana batangiye kugenda bahamagarwa mu nkiko, ukabona yuko abantu b'Imana batangiye gufungwa mu buryo bumwe, ibyo bintu bizaguye gutekereza wibaze ku bantu z'igihe 13 cyane, kandi gutera imbaraga zo kubyiga neza maze urebe niba ibyo bintu nta sano bifitanye. Nshima Imana yuko yagiye itwereka uburyo ibi bintu bizaza byigize nyoni nyinshi, bizaza byiyoberanyije cyane. Amategeko y'icyumweru azaza yitwikira undi mwambaro, azaza ameze nk'aho ari gushaka kutugirira neza, ariko arimo agenda akingura imiryango itugeza ku kigeragezo cyo kuramya, cyo guhatirwa ku munsi umwe. Ibyaduka byo mu isi imperuka. Agaparagrafi ya 13, Imana iri kwandika mu bitabo by'amahanga. Imana iri kwandika mu bitabo by'amahanga. Igihe nikigera ubwo gukiranirwa kuzaba kurenza ingabano z'imbabazi z'Imana zari zarashyizweho mbere, kwihangana kwayo kuzarangira. Mu gihe umubare w'ibyaha byanditswe mu bitabo byo mu ijuru uzaba umaze kuzura, umujinya w'Imana uzagumana. Bona nubwo Imana yihanganira umunyabyaha igihe kirekire, hariho urugabano umunyabyaha adashobora kurengaho. Iyo urwo rugabano ruheruka rugezweho, nibwo amahirwe y'imbabazi arangira, maze hagatangira umurimo w'ubutabera. Ndaza kubabwira uko urugabano rugiye kugerwaho cyane, batagiye kuza ni kwimukira. Igihe kiraje ubwo abantu mu mafuti yabo no mu bukobanyi bwabo bazagera ku rugero rw'ubugome Uwiteka atazemerera kurenga, nibwo bazamenya neza ko ukwihangana kwa Yehova kugiraho kugarukira. Hari urugabano rugerwaho, maze imanza za Yehova ntizibe zigishobora kuzuyaza. Nubwo urugabano ni uruhe ko tugiye kurutandagiraho, reka ndubasomere agasubi ka 12. Baravuze ngo Imana ibitse inzibutso z'ibyaha by'amahanga, imibare irakomeza kwiyongera mu bitabo byo mu ijuru. Kandi mu gihe itegeko rizatangwa ko kutaruhuka umunsi wa mbere bizahanirwa, icyo gihe nibwo igikombe cyabo kizaba cyuzuye. None ibi bintu turimo turabikozaho imitwe y'intoki. COP 26 imyanzuro yayo iratangaje cyane,
tugiye kuzagenda tuyivugaho mu minsi igiye kuza twimbike muri iyi nama cyane tuvuge ku byayo kandi tuvuge gahunda ziri gutegurwa tugiye kuzavuga kuri gahunda y'imyaka irindwi ya Roma ibyo bita Laudato Si platform aho igomba gusoza muri 2028 maze yakizirwa ikitwa sabbatical year mu gihe muri 2021 ari faze ya mbere y'iyo myaka irindwi bateganyije ndagira amabwire ku kwezi kwa 12 kurashira bamaze gupanga plan yose addition plan ya Laudato Si n'irani yandikwa Papa Francis ku ngingo ya 337 irimo uburyarya nk'ubw'inzoka bushaka kuroha isi mu kuruhuka ku munsi w'ikinyoma isabato y'ikinyoma y'icyumweru mu gihe iyo nyandiko iza yitwikirije ko iri kugirira isi neza ngo mu kurengera ibidukikije ibi bintu abategetsi b'isi ntibabizi ntabwo abategetsi b'isi n'ibintu babizi ikintu kigiye kubaho ni ikintu kimeze nk'icyabaye muri Daniyeli igice cya gatandatu umuvandimwe yatubwiye burya ndagira mbabwire yuko abatware bari bari kumwe na Daniyeli ubwo bari baramugiriye ishyari cyane bari abo batware bahagarariye abantu bo mu isi ndetse n'andi madini aho babona ko hari umuntu umwe witwa Moridekayi cyangwa se Daniyeli utariranye ikindi kintu uretse Imana yo mu isi kandi abo batware bagomba gukora nk'icyo batwari mu gihe cya Daniyeli bakoze bari mu gihe cyacu abagomba kwiga umugambi bakigaragaza nk'abantu beza nibwo rero bazagenda nk'uko bari abatware bagiye bagasanga umwami Dariyo bakamubwira ati mwami nawe rwose tubona uri umuntu ukomeye kandi wakoze ibintu by'ibitangaza wadukoreye neza cyane uyobora neza none turashaka kukwitura kukwereza byibura iminsi 30 nta yindi mana isengwa kerete wowe gusa mwami ubugambanyi bugomba kuba buhishe mu kintu cyiza cyane amverope nziza ariko ari gushaka igihanga cy'umuntu bita Daniyeli mbese ba Daniyeli b'ikigihe bari kubyumva izi nama zose zigendera zivuga ngo zirimo zirashaka ngo amahoro y'isi n'uburyo ngo ibidukikije bisubira ku murongo aba batware b'iyi si nk'uko abatware bari bafitiye ishyari umuntu bita Daniyeli maze bakagenda bagashuka umwami Dariyo Dariyo ahagarariye abandi bo mu isi bose ubwami bw'ubupapa buri gutwara bujiji ubupapa buhagaze mu mwanya w'abari abatware babeshye umwami Dariyo ni ku bupapa nabwo bugiye kubeshya abaperezida bose bo mu isi mubabwire ko ikibazo mubona imbere yabo ari ihindagurika ry'ikirere maze abaperezida bo mu isi bazabyemera nk'uko Dariyo yafashe ikasha akayikubita ku nyandiko maze basinyire kuko ibyo bintu basinyire ibyo bintu ubupapa bubabeshye ariko nyuma nk'uko mu bita Dariyo yaje kubumbura yuko burya ba batware bashakaga igihanga cya Daniyeli ni ko abantu bo mu isi bazabona agakino kasoje ni ko amaso yabo azahumuka inyegami igakurwaho babona yuko umuntu washakaga ari umubatizo w'umuntu bakagira inyakuri ndagira mbabwire yuko abayobozi bacu akenshi ni bake bo muri bo babizi ababizi nyine ni babandi bakoreshwa n'abajuzuwite b'imbere ariko abategetsi benshi baba bazi yuko ikintu bari kurwana hari ukugira isi neza byabaye nibyo bizongera kuba kandi byakozwe nibyo bizongera gukorwa nta kintu gishya munsi y'ijuru ibintu byabaye mu gihe cya Daniyeli igice cya gatatu umuvandimwe yatwigishije ni ibintu byabaye muri Esiteri igice cya gatatu ibyo bintu nibyo bizongera n'ubundi kuba kuko umuntu bita Hamani uhagarariye ubupapa n'undi yaravugaga ngo hariho ubwoko bwanjye ngiriye mu mahanga y'ibihugu gutegeka amategeko yabwo ntahura n'ay'abandi mahanga niyo mpamvu nta kintu bimariye umwami kubihanganira umwami nabishima itegeko ricibwe kugeza ubwo Hamani yavuze ati nanjye nzatanga italanto z'ifeza inzovu nzishyire mu banyabintu b'umwami ariko asinya itegeko ry'uko umuntu bita Moridekayi n'ubwoko bwe barimburwa Hamani w'iki gihe ubupapa nicyo kintu buri gukora buri gukora ikintu cyiza cyane ukajya imbere y'abami ba Suwerusi abami b'iki gihe bayoboye ibihugu by'iki gihe ubupapa bukabereka yuko hari ikintu bwifuza maze bugapresenta inyandiko yuzuye umuryarya inyandiko yerekeje ubupfu inyandiko ishaka igihanga cy'ubwoko bw'Imana ndababwira ukuntu ubwami bwasinze amaraso y'abera ndababwira ukuntu aka gahembe kari kuvuga aricyo cyisho tugiye kwiga mu kanya kari kuvuga kandi karavuze ibyo tugiye kureba maze abami b'isi bazashiduka babona ikintu cyari kigenderewe amazi yareze inkombe
Niyo mpamvu cyari igihe cyo kurangura niba tubona yuko iki kintu igikombe cyabo cyo gukiranirwa kigiye kuzurira mu gushyiraho itegeko ry'icyumweru bakarenganya ubwoko bw'Imana. Iki ni igihe cy'ijwi rirenga riheruka. Iki ni igihe cy'ijwi rirenga riheruka. Iki ni igihe cy'ijwi rirenga riheruka. Kandi ajya mbabwira ikintu gitangaje cyane ndetse gikomeye. Mu gihe tumubwira ibintu ntangaza cyane n'uburyo hari abantu bamwe babishidikanya kandi abo bantu bakaba benshi ari abo mu bwoko bw'Imana. Ibyo bintu birambabaza cyane. Ndasaba Imana ngo abantu bose buzumbi ibyigisho, Imana izabarinde umwuka wo gushidikanya, ahubwo Imana izabahe gutekereza cyane mu buryo bwimbitse. Reka basomere amagambo aboneka mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi. Baravuze ku ipaji ya 76 ikintu gito baravuze ngo benshi mu bantu benshi cyane bari batuye ku isi mbere y'umwuzure, umunani gusa nibo bizeye kandi bemera ijambo ry'Imana binyuze kuri Nowa. Imyaka 120 umubwiriza wo gukiranuka yaburiye isi ko igiye kurimbuka, nyamara ubutumwa bwe bwari burirengagizwa ndetse burasuzugurwa. Icyababwira ukuntu ubutumwa abantu benshi cyane umwanzi abarigaje akababwira ngo ni ubutumwa bwo kuri interineti. Ndasaba Imana cyane mu mutima ngo Imana igendere abo bose bamenye yuko Imana irimo iratanga umuburo w'ibintu bigiye kuba. Kandi nk'uko Yesu Kristo yavuze neza ko iminsi yo kwanu izameze nk'iminsi yacu, burya ntabwo bizaba bisa gusa mu bijyanye no kwangirika kw'imico, ahubwo bizaba binasa mu bijyanye n'uburyo ubutumwa buzabwirizwa n'ababwiriza bwo gukiranuka, maze abakobanyi bakabutoba bakavuga ati ibi nibyo ko byahoze ubwo ni ubwaka. Igihe nsoma amagambo atangaje cyane, Nowa burya ngo yitwaga nawe umusaza w'umusazi, kandi burya Nowa ngo nawe yitwaga umusaza w'umwaka. Ariko njya mbwira abantu benshi cyane ngo niba uri umubwiriza wo gukiranuka muri iyi minsi dusohoyemo, ukaba utitwa umusazi, ukaba utitwa umwaka, ukaba utitwa umuterabwoba, ugenzure neza urebe kuko niba nawe uhagaze neza, kuko niba duhagaze neza mu ivugurura nk'iryo mu itorero rya mbere. Reka mbabwire, kandi izina ryiza rizaba ritubereye kandi dukeneye kwishimira ni abasazi, ni abaka, ni abaterabwoba. Kuko iminsi yo kwa Nowa igomba kuba imeze neza nk'iminsi yacu. Niba no amazina ya Nowa niyo mazina agomba kuba yacu, nk'uko mu gihe cyo kwa Nowa imico yari yarangiritse, niko no muri iki gihe imico igomba kwangirika. Kandi nasomye n'ikindi kintu gikomeye cyane ku mubwiriza wo gukiranuka Nowa. Nowa ngo yari yarafashe umutungo we hafi ya wose awuhungurira mu murimo w'Imana. Niko natwe abantu bafite imitungo muri iki gihe, mu gihe babona yuko n'ubundi inyamaswa igiye kuyicakira, bakwiriye kwiga icyigisho kiri mu nyandiko z'ibanze kivuga ngo inshingano yacu mu gihe dutegereje, bagatangira gusenga basaba Imana kugira ngo ibereke imitungo bagabanya bayishyire mu murimo w'Imana, maze ibereke n'ibyo bagomba gusigarana bigomba kubabeshaho, kugira ngo igihe n'ubundi itekwikimero zaba rikizweho mu by'ukuri inyamaswa izatware n'ubundi ibyo igomba gutwara, ariko idatwaye ibintu biturutse ku burangare. Bavandimwe nshuti zanjye, ibintu ndi kubona reka mbabwire ubu iki ibintu turiho birakomeye cyane. Ndimo ndasenga Imana ngavuga ati mbese Mana ni gute abajozi wite binjiye igihugu isi yose bakinjira ibihugu bakaba barinjiye no mu itorero ryacu? Ni gute dushobora kubona abapasiteri bari guhagarara bakavuga ngo abikingije barinjira batarikingije ntibinjira? Ndimo ndasenga Imana ngavuga ati mbese Mana watabaye ubwoko bwawe byibura hakagira abapasiteri bahagarara mu kuri kw'ijambo ry'Imana bagahamya ukuri bashize amanga, hakagaragara abakuru b'itorero bavuga bati ibyo bintu ntibyemewe. Natangajwe cyane n'uburyo ndi kubona imyanzuro iri gufatwa n'abapasiteri bamwe bo mu Rwanda, bakavuga amagambo ababaje. Reka mbabwire, ni amagambo ari kuntera agahinda cyane, ndi kubitekerezaho kugeza ubwo umutima wanjye uvuga ati Mana byibura toranya abagabo bahagarara bashikamye bagaragaza yuko hari abantu bagiye muri uyu murimo bazi icyo gukora. Ntangazwa n'uburyo nk'itoro ryo mu Rwanda abapasiteri bamwe bari kugera no ku myanzuro. Reka mbabwire,
nubwo je nayo kontrase yashyigikiye ibintu by'urukingo ariko mu by'ukuri uwo murongo kandi akaba ari n'umurongo urwanya umurongo w'imana iyo tugendeye ku mahame dufite kuko ubuvuzi imana yaduhaye burihagije kandi n'abapiyoniye bacu bahuye n'ibi byorezo bimeze nk'ibi ndetse byitaga kurenza ibi ariko bahagaze ku murongo w'umucyo imana yari yarahishuye ndetse uwo murongo bawubwira abatuye isi kandi urabafasha ariko ubu turi gutsindirwa imbere y'amahanga niyo mpamvu ubundi icyubahiro kiri kugenda kituvaho cyane reka banatwinjirane nuko n'ubundi babona yuko ntaho abantu bahagaze barabona yuko abantu basuherewe abantu turi gusuhererwa nk'uko abanyamahanga bose basuhererwa reka aho badutinyuke baninjire burya ndajya mabwire yuko icyubahiro ni kuri kigenda kituvaho kugeza ubwo mubona abantu bari kudutinyuka cyane nubwo General Conference mu by'ukuri yashyigikiye pozisiyo y'urukingo ariko ndagira ngo mbabwire yuko hari statement ubwayo yasorejeho iravuga ngo nubwo twe duhagaze kuri uru ruhande ariko ntabwo duhata amahitamo y'umutimanama w'umunyizera afite uburenganzira bwo kubikora cyangwa kutabikora ni uburenganzira bwe ntangazwa n'uburyo iyo statement abapasiteri bamwe bari kwihuta bakagera ku mwanzuro nk'uko leta iri kubigenza ikavuga ngo abatafashe urukingo ntibagomba kujya aha itorero na ryo rigahita kuryapurika icyo kintu rikavuga ko abagomba kujya mu rusengero naba abatari bujyeyo naba ndasaba imana kugira ngo muri Isiraheli hagaragara abapasiteri buzuye mwuka w'imana bashobora guhagarara mu ntara zabo bakavuga bati iyo ayo mahame ntituyemeye y'i Babuloni uko gutegeka umutima nama ntitubyemeye ndasaba kugira ngo imana igire abakuru b'itorero iyuzuze umwuka wera kandi ndasaba imana ngo hagire za iniyo zimwe zihagarara kuri uwo mwanzuro n'amadiviziyo runaka niba imana ibona yuko ikwiriye kwihesha icyubahiro binyuze ku bantu bayo runaka kandi nzi neza yuko nabonye abantu muri iriya Liberty and Health Conscience bari abantu bahagurutse baharanira umudendezo kuri iyi ngingo y'urukingo kwikingiza covid uburyo mu by'ukuri harimo abadokiteri bakomeye harimo ba Ben Carson harimo n'abapasiteri bahagaze bashikamye ndetse bayobora amafiri amwe n'amwe ndavuga nti imana ishimwe cyane yuko hari abantu bahagarariye imana kandi bashobora kurengera umudendezo w'umutima nama nk'uko wakurengerwa no mu gihe cy'abagorozi iki kintu ndimo ndasaba imana ngo niba ubusinzi niba izi nzoga za Babuloni byibura zishibukane bamwe ariko ndajya mbabwira ngo iki kintu ni cyiza kuba worldwide itorero ryose rikagitorera ko nta muntu ujya mu rusengero adakingiye ubwo reka mbabwire itorero rigitoreye ubwo umurongo twaba tugezeho murawuzi ubwiyunge bw'itorero na leta bwabaguzwe kuko umurongo reka mbabwire uretse no kwikingiza n'indaya n'abanyabyaha ruragwa n'ibisambo ryemerewe kwinjira mu rusengero udashingiye ku kintu na kimwe ukwiye gushingiraho babuze nkaswe abantu bavuze ngo twebwe amahame imana yatanze arahagije kugira ngo aturengere musenge cyane musenge kugira ngo imana ikorane n'imitima y'abayobozi bacu bamwe na bamwe bamwe nzi yuko ari abajozuwite binjiye mu itorero n'intumwa za roma ziri kwirukansa gahunda ya roma mu itorero nimusaba imana kugira ngo hagarare haboneke abagabo haboneke abizera bashikamye haboneke abapasiteri bashikamye haboneke nimusaba imana kugira ngo mu isiraheli ibihumbi birindwi bitari bupfukamire bariboneke kuko iki kintu kibaye uyu mwanzuro ukagerwaho ubwo itorero ryaba ritsinzwe tugiye kwigana icyisho kivuga ngo agahembe kari kuvuga Daniyeli cye cya karindwi agahembe kari kuvuga ariko mbere yuko twinjira muri aya magambo mwuka y'Imana hari amasomo abiri kanzana mu bitekerezo
bifuza ko tuyasoma reka babwire ubu itorero rigeze ku mwanzuro rikagenda rigafata umwanzuro muri kino conference sesi igaterana ukavuga bati mu rusengero rwacu hazajya hajyamo abantu bikingije utikingije ntazongera kwinjira mu itorero itorero ryaba ritsinze kandi hari amasomo abiri yabasohoye ngira ngo mbabwire isomo rya mbere ryaba risohoye ni isomo riboneka muri Yesaya igice cya 49 umurongo wa 15 reka twivuge Yesaya igice cya 49 umurongo wa 15 hari amagambo avuga ngo intebe cya 15 hari amagambo avuga ngo Yesaya mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa ntababarire uwo yibyariye icyo akora bo babasha kwibagirwa ariko njye sinzakwibagirwa reka mbabwire umugore ubu yaba yibagiwe uwo yonsa n'uwo yibyariye ubu ni najya mbabwire yuko muri kino gihe gikomeye niba leta yatangiye guhiga abana b'imana niba isi yose yabahagurukiye kugira ngo ibafungire umuriro n'amazi kubw'umudendezo w'amahitamo yabo itorero niho hari hakwiye kuhungiro abantu b'imana bari bakwiriye guhungiraho itorero ntabwo ryari rikwiriye kwimanga muri ibi bintu none ndabona ama eglise amwe rukari n'abapasiteri bamwe batangiye gutera intambwe yo kwibagirwa abo bibyariye n'abo bonkeje imana idufashe kugira ngo iki cyorezo n'ubu burwayi bube gikwira mu itorero ryose ku isi ryibura hagira abantu bahagarara bavumbure ubu buryarya bw'inzoka Amose 5:18 reka nsoma iryo somo naryo ryaba rise ko risohora Amose 5:18 iri naryo ryaba risohoye itorero ryose rigeze kuri uyu mwanzuro impamvu abwira ngo itorero ryose ni uko nzi yuko mu itorero hari intumwa za Roma zidashobora kugira ikintu ubundi zisoza uretse guhita zihatira abizera kugendera mu murongo wa Kayisari ariko reka mbabwire Amose 5:18 ndifuza kubabwira irindi somo ryaba risohoye kandi riteye ubwoba nsaba Imana cyane ngo Imana ihagarikira abantu bayo be gukora amahano kuko ibi bintu nibabikora ndajya mbabwira yuko hari urugero hari kugerwa rwo kuzwa kw'igikombe kandi umwuka w'Imana aragenda ba ku bantu cyane kugeza ubwo abantu bakora ibintu namwe bikajya bibatangaza mukibaza niba ari abantu bamwe basenga bikabayobera Amose 5:18 hari amagambo avuga ngo muzabona ishyano mwabifuza umunsi w'Uwiteka mwe mbese uwo munsi w'Uwiteka murawushakira iki uzaba ari umwijima si umucyo 19 niwo nashakaga ni nk'umuntu uhunze intare intare ni iyihe nyamaswa yavuye mu nyanja byasho 13 nyabyasho 13 murongo wa mbere gukomeza yasaga ni yari ifite nk'aka intare yasaga n'ingwe amajanja yayo yari ameze nk'ayaruko yandi magambo iyi nyamaswa mu bupapa kuko niyo ifite imico yose inyamaswa za mbere zayibangirije abamedi n'abaperesi ndetse n'ubugiriki ndetse n'ababuroni akanwa kayo ni nk'aka intare irmeze nk'abagiriki kandi amajanja yayo ni nk'aruko idubu umedi n'ubuperesi ubupapa nibwo bufitiye ubupatiye imico yose y'ubwo bwami bukayishyira mu bwami bwabwo noneho rero ikintu gitangaje cyane umunsi w'Uwiteka murawifuriza iki reka mbabwire umunsi w'Uwiteka twatangiye kuwusohoramo twatangiye gukandagira mu ntangiriro zawo kubera iki ibi bintu bitangiye kuba ubu ngubu ndi kubabwira byatangiye gusoza neza iri somo uyu munsi w'Uwiteka twatangiye kuwukabakaba kuko umunsi w'Uwiteka uzaba umeze gute uzaba ari umwijima si umucyo 19 ni nk'umuntu uhunze intare ni nk'umuntu uhunze iki intare agahura n'idubu inyamaswa yavuye mu nyanja izi nyamaswa zose ni ibimenyetso byayo inyamaswa ya kane yifitemo intare yifitemo idubu none rero umunsi w'Uwiteka dore ukuntu umeze bizaba bimeze nk'umuntu uri guhunga intare n'idubu ari guhunga Roma mu buryarya bwayo yamaze gukwiza yateretse abami b'isi bose agihunga intare n'idubu cyangwa ugiye mu nzu ni itorero ry'Imana inzu ishushanya itorero ry'Imana ibyo biramya kuba bishaka bibiri irabigaragaza hari amasomo menshi inzu ishushanya itorero ry'Imana yajya mu nzu noneho
akegamira ukuboko kumusika rw'inzu ubwo ahungiye mu itorero ubundi reka mbabwire intare yagatonkomye tugahungira mu nzu tukajya mu itorero tugasanga byibura niho dushobora kwegamira ariko biratangaje kubona ngo yakegamira kurusika inzoka ikamurya ubwo rero nyambabwire yuko iki kintu ntigisohora inzoka iraba yageze mu nzu inzoka iraba yageze mu nzu kandi nimvuga inzoka mwumva ubupapa kuko ubupapa ni bwo bagarira ubwami bw'inzoka bwa satani kuri iyi si ibyahishwe 16 umurongo wa kabiri aravuga ngo ikiyoka cyarahagurutse inyamaswa yavuye mu nyanja ikakica cya kiyoka cy'imbaraga zacyo n'ubutware n'intebe n'ubwami n'ubutware bukomeye ndasaba imana cyane kugira ngo uyu murongo utaza gusohora uretse ko ahantu hamwe na hamwe mu bice bimwe mu matororo okara hamwe na hamwe natangiye kubona yuko wasohoye umuntu ari guhanga ari guhunga intare n'idu yakinjira mu nzu agasanga mu nzu inzoka irimo ikaguma iki kintu kiratangaje cyane iri ni isomo ritangaje kandi rigiye kugenda risohora ku murongo ku bayobozi bamwe ku matora amwe ari okare ku ntara zimwe ku mafiridi imwe ari burangare indiyo zimwe diviziyo zimwe ndasaba imana kugira ngo iki kintu kitaza gufata itoro ryose ku isi kuko ryaba ryinjiye mu murongo uteye ubwoba none se reka mbabwire roma n'uwuhe mutego yamwe ikoresha ikintu kito guhata umutimanama w'abantu biratangaje kubona umwuka atangiye gufata abantu agahembe kari kuvuga kagusenga imana turagushimira imana yeri izina rye turagusabye ngo udusubire ku mwuka wera ngo tugiye kumbura ijambo ryawe na nyacyo cya karindwi tugishe ukubwira uri muri cyo kandi aya magambo ku mutima w'umuntu wese azageraho azawukabakabe kandi amuhishurire neza ibyenda kuba ndetse n'ibiri kuba muri iki gihe kugira ngo turusheho kugira umwiteguro ukwiriye mu izina rya Yesu Daniyeli cye cya karindwi nimufate ibi byigisho muhereze abantu Daniyeli cye cya karindwi reka twihute iki gihe nk'iki nikizagaruka ukundi nimufate ibi byigisho mubikoresha umurimo hakiri kare Daniyeli cye cya karindwi Daniyeli arota inyamaswa enye mu mwaka wa mbere wo ku ngoma ya Belushazari umwami wa Babuloni Daniyeli yarose inzozi maze abona ibyo yereswe ari ku buriri bwe ahera ko yandika ibyo yarose arobanuramo ingingo zabyo zikomeye nuko Daniyeli aravuga ati mu byo nereswe nijoro nagiye kubona mbona inyamiyaga ine yo mu ijuru ihubukira ku nyanja nini muri iyo nyanja havamo inyamaswa nini enye zidasangiye ubwoko iya mbere yasaga n'intare ifite amababa nk'ay'ikizu ihanga amaso kugeza aho amababa yayo ashikurijwe igahagarikwa ku isi ihagarika amaguru yebwe nk'umuntu kandi ihabwa umutima nk'uw'umuntu murongo wa gatanu ndongera mbona ibinyamaswa ya kabiri isa n'iduye ikutse uruhande rumwe kandi yari itambitse imbago eshatu mu mikaka yayo barayibwira bati tuku tontomera inyama nyinshi hanyuma y'ibyo mbona indi nyamaswa isa n'ingwe ku mugongo wayo ifite amababa ane asa n'ay'igisiga kandi yari ifite imitwe ine ihabwa ubutware umurongo wa karindwi hanyuma y'ibyo nitegereje mu byo neretswe nijoro mbona inyamaswa ya kane iteye ubwoba y'inyamaboko n'imbaga byinshi cyane yari ifite imikaka y'ibyuma icocomera ibintu ikagira n'imenagura ibisigaye bisimbangisha amajanja yayo ariko yari ifite itandukaniro n'izindi nyamaswa zose zayibangirije kandi yari ifite amahembe cumi nitegereje ayo mahembe mbona muri yo hameze irindi rihembe ritoya imbere yaryo hakurwa amahembe atatu mu yari asanzwe kandi kuri iryo hembe mbona aho amaso asa n'ay'umuntu n'akanwa kavuga ibikorwa izi ni inzozi Daniyeli yagize Daniyeli ari ku buriri yagize inzozi
maze agiye kubona abona imiyaga irahutsigwa mu nyanja imiyaga ishushanya ikindivuza ko twihuta cyane tukavuga amateka yerekeye tukavuga ubuhanuzi tukavuga icyo ubuhanuzi busobanuye maze tukaza ko tuza kubishyira mu gihe cyacu nifuza ko twihuta cyane turasobanura ubuhanuzi icyo buvuze bite ko tuza mu gihe cyacu turebe icyo bishaka kuvuga muri kino gihe Danieli ari mu nzozi yabonye imiyaga imiyaga ihubuka maze igwa mu nyanja mbese imiyaga ivuga iki imaze kugwa mu nyanja muri iyo nyanja yahise kwavamo inyamaswa enye zidasangiye ubwoko yari magambo zari zitandukanye kandi inyamaswa ya mbere ngo yasaga n'intare ya kabiri yasaga n'idubu ya gatatu yasaga n'ingwe kandi inyamaswa ya kane yari inyamaswa iteye ubwoba y'inyamaswa ngo n'imbaraga nyinshi yafataga ibintu byose ikabitontomera ibisigaye ikabisiribangisha amajanja ikabimenagura kandi kuri iyo nyamaswa ngo itarasaga n'izindi iteye ubwoba yari ifite ng'amahembe cumi muri ayo mahembe cumi haza kumeramo akandi gahembe gatoya ako gahembe kameze atatu ahera kararanduka muri yayandi cumi kandi ako gahembe kari gafite amaso asa n'ay'umuntu n'akanwa kavuga ibikomeye niyo mpamvu icyiciro cyacu kivuga ngo agahembe kari kuvuga ariko agahembe ntigatangiye kuvuga ubu tugiye kubanza turebe uburyo agahembe kavuze kandi turareba n'uburyo agahembe kari kuvuga turareba uburyo igihe kavugaga icyo kakoze kandi turareba niba gatangiye kuvuga n'uburyo kagiye gukora imiyaga yahukiye mu nyanja inyanja ishushanya iki byashyizwe cumi na karindwi umurongo wa cumi na gatanu muhasome baravuga ngo ya mazi menshi wabonye niyo moko n'amateraniro n'amahanga inyanja ivuga abantu benshi amateraniro y'abantu cyangwa se abantu benshi imiyaga ishushanya intambara yeremiya igice cya mirongo itandatu n'icyenda yeremiya twihute ijambo ry'imana ryanditswe ryera rigomba gusobanurwa n'ibindi byanditswe ryera yeremiya igice cya mirongo ine n'icyenda umurongo wa mirongo itatu na gatandatu turihuta cyane kuko igihe dufite ni gitoya yeremiya mirongo ine n'icyenda umurongo wa mirongo itatu na gatandatu nzateza elamu ibyago bya Elamu tatu kane ijambo ry'Uwiteka ryaje ku muhanuzi Yeremiya ryerekeye kuri Elamu Sedekiya umwami w'Ubuyuda atangiye kwima riti uku ni ku Uwiteka nyiringabo avuga ati dore ngiye kuvuna imiheto y'Abanyelamu arizo ntwaro zabakomezaga cyane nzateza Elamu imiyaga ine iturutse mu birere bine by'ijuru kandi nzabatataniriza muri ibyo birere byose ndetse nta shyanga ibicibwa bya Elamu bitazageramo imiyaga ishushanya intambara kuko Uwiteka agombaga guteza Elamu imiyaga kandi izi zari intambara zagombaga kugera ku gihugu cya Elamu rero Danieli yagiye kwimenyereza ari mu nzozi arangije abona imiyaga iguye mu nyanja ubwo ni intambara zari zigeze mu moko y'abantu benshi cyane maze iyo miyaga izo ntambara zimaze kugera mu moko y'abantu benshi cyane mu nyanja hagurukamo inyamaswa zidasangiye ubwoko inyamaswa ivuga iki Danieli igice cya karindwi umurongo wa cumi na karindwi hari amagambo avuga ngo za nyamaswa enye wabonye nibo bami bane bazaduka mu isi za nyamaswa enye nibo bami bane bazaduka mu isi ndetse umurongo wa makumyabiri na gatatu igice cya karindwi Danieli igihe yasobanuraga ibya zino nyamaswa enye muze kwasoma ndi kwihuta cyane yarabwiwe ngo iyo nyamaswa ya kane izaba ubwami bwa kane ku isi ariko buzaba budasa n'ubundi bwami nk'uko yari yabonye yuko iyo nyamaswa yari iteye ubwoba itandukanye n'izindi nyamaswa zose Danieli yabwiye ko izaba ubwami bwa kane rero inyamaswa ishushanya ubwami igihe rero imiyaga yagwaga mu nyanja byasobanuraga ko ari intambara zari zigeze mu moko y'abantu menshi cyane kandi ibyo bintu byasohoye mu bihugu by'i Burayi niho izo ntambara zatangiriye maze rero igihe izo ntambara zageraga mu moko menshi cyane mu nyanja cyangwa se mu moko menshi hakomotsemo inyamaswa igeze zasangiye ubwoko bishaka gusobanura ngo ni amami yatangiye kugenda avuka amamane kandi najya mubwire ko izi nzozi za Danieli Danieli igice cya karindwi zihuye n'igishushanyo Nebukadinezari yarose muri Danieli igice cya kabiri umuvandimwe Filipi yatubwiye nk'uko cyari gifite urutare bune uhereye ku mutwe ukagera ku maguru ku mutwe w'izahabu igituza cy'ifeza inda n'ibibero by'imiringa ndetse n'amaguru y'ibyuma n'ibirenge n'amano by'ibyuma bivanze n'ibumba niko n'ubundi iri yerekwa ritwereka inyamaswa enye buri nyamaswa yose ifite igice wenda cyo kuri kiriya gishushanyo intare ihura n'umutwe w'ifeza kandi idubu ihura intare ihura n'umutwe w'izahabu pluto idubu igahura n'igituza
cy'ifeza kandi ingwe igahura n'inda n'ibibero by'imiringa noneho amaguru y'ibyuma ndetse n'ibirenge n'amano by'ibyuma bivanze n'ibumba kandi nibuka yuko muri Daniyeli cya kabiri bavugaga ngo nk'uko ibyuma bimenagura ibintu byose bikabijanjagura ni kuko bwami buzamenagura buzajanjagura muri ubwo buryo rero nk'uko n'ubundi biri ubwami bwa kane bwashushanyijwe n'ibyuma bimenagura bikajanjagura niko buhuye n'inyamaswa kandi iteye ubwoba ngo yari ifite n'ubundi n'ikaka y'ibyo biratangaje kubona ku gishushanyo cya Nebukadinezari yarose mu gice cya kabiri inyamaswa ya kane bavuga yuko yamenaguraga nk'ibyuma yari ibyuma bibanze n'ibumba kandi amaso iteye ubwoba nayo yari ifite imikaka y'ibyuma kandi nayo ngo yamenaguraga ibintu byose bisigaye ikabisibangisha amajanja birahura neza irahura neza kandi ibyo bice biri ku gishushanyo bine ndetse n'izi nyamaswa zihagarariye ubwami bwa mbere bwa Babuloni bushushanya n'intare ubwami bwa Medi n'Abaperesi bushushanya idubu mwabonye yuko igituza n'amaboko by'ifeza amaboko abiri umuvandimwe Filipe yababwiye ko ari Abamedi n'Abaperesi ni nako n'inyamaswa ya kabiri y'idubu ngo yari ifite uruhande rumwe rwari rwegutse mu yandi magambo yari ifite uruhande rugufi n'urundi rwegutse n'ubundi ni Abamedi n'Abaperesi batari bahagije gukomera kuko Abaperesi bari bakomeye kurenza Abamedi kandi inyamaswa ya gatatu ku gishushanyo igituza cyangwa se inda n'ibero by'imiringa n'ubundi bihura n'inyamaswa y'ingwe ari byo bushushanyo bwami bwo bugira iki ariko amaguru y'ibyuma imenagura n'ubundi ahura n'inyamaswa iteye ubwoba yari ifite imikaka y'ibyuma yamenaguraga ibintu byose bisigaye ikabisibangisha amajanja ibyo bivuga ubwami bwa Roma kandi nk'uko tugiye kubireba bisobanura uko kumenagura bigaragaza neza muraza kubibona ubusobanuro marayika ubwe ubusobanuro bwanjye ni ubusobanuro marayika yihereye Daniyeli yaravuze ngo ubwami igihe ajya gusobanura iby'ubwo bwami reka mbere nze kubivuga ndabivugaho mu kanya yagaragaje uburyo uku kumenagura kwabo byagaragazaga uburyo bwagombaga kuzamenagura imbaraga z'abera bukamenagura imva bukabica bukamenagura amaraso yabo twihuse cyane kugira ngo duce mu ncamake cyane tugire ikintu tuvuga ku gihe kigiye gake nihangane kansubiremo njyewe Daniyeli mu rwa 15 cye cya karindwi njyewe Daniyeli ibyo neretswe bintera agahinda mu mutima birambabaza cyane Daniyeli yabonaga ibi bintu tuduhagazemo bikamubabaza bikamutera agahinda yabonaga uburyo amajuzi biti ingabo za Roma zizasiribanga zikinjira ahantu hose ibyo bintu bikamuhagarika umutima we biratangaje kubona ibi bintu bitadutera ifuhe ari twebwe tubihagazemo
nyuma negera umwe mu bari bahagaze aho mba mubaza amashyira cy'inyuma y'ibyo byose arambwira atansobanuye impamvu zabyo ati izo nyamaswa ari uko ari enye nibo bami bane bazaduka mu isi ariko abera bisumba byose bazahagubwa bwami babuhindure bubu bwa biteka ryose mbere ko nifuza kumenya amashyira cy'inyuma y'inyamaswa ya kane itasaga n'izindi zose yari iteye ubwoba cyane bitavugwa imikaka y'ibyuma n'inzara z'imiringa ariyo yatontomeraga ibintu bikabimenagura ibisigaye ikabisiribangisha amajanja yayo Danyeli yabonye mu nyamaswa enye zavuye mu nyanja ntabwo Danyeli yatinze ku bwami bwa Babuloni bwashushanyaga n'intare ntiyatinze ku bwami bw'Abamedi n'Abaperesi bwashushanyaga n'idubu ntiyatinze ku bwami bw'Abagiriki bwashushanyaga n'ingwe Danyeli yakuye umutima n'inyamaswa kandi iteye ubwoba inyamaswa ya kane ngo yafataga ibintu byose yari ifite imikaka y'ibyuma ikaba icyonjoma ikaremenagura isigaye ikabisengesha amajanja yayo Danyeli bimutera ubwoba cyane kugeza ubwo yagiyegera amarayika aramubaza ati njyewe mu zindi nyamaswa zose ntabwo nifuza kwirirwa nzitindaho ndashaka kumera iby'amashyira cy'inyuma y'inyamaswa ya kane iteye ubwoba ikora gutya none tuti bavandimwe kuki iby'inyamaswa tutabyimbika ubu Imana niba itanze umwanya kugira ngo twige igitabo cya Danyeli muri bino bihigakoresha abantu kugira ngo tukige ndagira mbabwire yuko Imana imeze nk'aho ikiriye amasira abantu bose yuko ikeneye ko abantu bimbika cyane bagafatiraho bagatangira kwiga iki gitabo bakakimbika bakagira no kubyo tutavuze kuko ni byinshi cyane ubu Imana itanze umwitangiriza kandi igaragarije abantu yuko ibi bintu bikenewe cyane muri iki gihe nimwimbike cyane Danyeli yifuje kumenya iby'amashyira cy'inyuma y'inyamaswa maze nona bije marayika maze mbona mbere ko nifuza kumenya iby'amashyira cy'inyuma y'inyamaswa ya kane itasaga n'izindi zose yari iteye ubwoba cyane bitavugwa ibindi mikaka y'ibyuma n'inzara z'imiringa niyo yacuncumiraga ibintu ikabimenagura ibisigaye ikabisiribangisha amajanja yayo 20 kandi nifuza kumenya iby'amahembe 10 yari ku mutwe wayo mu mitwe kuri ya nyamaswa haje kugushuka nk'amahembe 10 n'iby'irindi hembe ryameze 3 asanzwe karangwa imbere yaryo ariko bya hembe ryari bifite amaso n'akanwa kavuga ibikomeye ryarushaga yandi gukomera inyamaswa ifite amahembe 10 ku mitwe yayo haza kumera kandi gahembe atatahita karanguka Danyeli avuga ati ndifuza kumenya ibi bintu by'inyamaswa maze kumenya 24 narimwe maze mbona iryo hembe rirwanya abera ryenda kubanesha kugeza aho umukuru yiriwe byose yazi agatsindishiriza abera bisumba byose igihe kirasohora abera bahabwa ubwami maze wa wundi arambwira ati mareka atangiye kumusobanurira izo nyamaswa iyo nyamaswa ya kane izaba ubwami bwa kane ku isi inyamaswa ni ubwami hari igihe abantu babaga bati muri gutukana hari umuvandimwe wabuje bati mbese mutukuri niki twabwira abantu igihe bavuga yuko ubuhanuzi busobanura tuba tugenda dushyira mu binyoma tugendereye wenda se gusebya n'imadini oya ntabwo ibi bintu turi gusoma amagambo yacu turi gusobanuza ibyanditswe byera ibindi byanditswe byera inyamaswa hano ivuga ubwami niyo mpamvu tuvuze ko inyamaswa ihagarariye ubwami bw'ubupapa bitewe n'uburyo izi nyamaswa zakurikiranye n'imyaka izi neza mu mateka birangiye mateka y'igihugu ntabwo tuba turi kuvugana tuba turi kumenyesha abantu ukuri kwiri bitabo byagizwe ubwiru abanyamadini bagiye bagahisha abizera babo ngo ntibyumvikana ngo ni ubwiru buhishe oya maze wa wundi arambwira ati iyo nyamaswa ya kane izaba ubwami bwa kane ku isi kandi buzaba budasa n'ubundi bwami bwose buzaconconera isi yose buyisiribange buyimenagure mbega ukuntu isi imenetse burayimenaguye neza neza icyorezo kirasimburanwa n'ikindi cyorezo ndashima umuvandimwe Filipe hari igishusho yasohoye gikomeye cyane kigaragaza uburyo ibintu byose bikorwa ugende mu gikurikirane yagisohoye ejo reka mbabwire ejo nandi kumva uhagarariye abajozuite black pope papa w'umukara uwo bita sosa Arthur Sosa yaravuze mwarabyumvishe mu kigisha umuvandimwe bita Rwema Bernard yakoze we yarivugiye ngo hari abantu bagira ngo ibi bintu ni tekinike cyangwa se ni intwaro yaje kubw'amahirwe baravuga bati ahubwo ibi bintu ni mubyitwaramo nabi haraza ibindi bibahereza isomo ribumvisha ubwenge bukajya ku gihe kandi amavariante ari gusimbura ngo mwatangiye kubibona
nkunda yuko babihishura ku buryo umuntu wese ashobora gukabakaba akabigeraho. Iyi nyamaswa rero ngo yagombaga kumenagura kandi iri kumenagura abantu, kandi amahembe cumi muri ubwo bwami hazakomoka n'abami cumi. Aya mahembe cumi igishushanyo gihuye n'iri yerekwa ryo muri Daniyeli igice cya karindwi. Mujye mubihuza, aya mahembe cumi n'ubundi ahura, nibuke ko n'ubundi ku maguru y'ibyuma ashushanya ubwami bwa Roma hari hamano icumi ku birenge by'amano n'ibyuma by'ibyuma bibanza n'ibumba, hari hamano icumi. Aya mano icumi n'ubundi ahura n'amahembe cumi, ngo ndikubihuza nihuse. Kandi ayo mahembe cumi muri ubwo bwami hazakomokamo abami icumi. Hanyuma yabo hazaza undi mwami. Uyu mwami rero uzaza ni rya hembe ryashibutse mu mahembe cumi. Kandi uyu mwami ubundi aya mahembe cumi ni amami icumi yayoboreye mu bwami bwa Roma, ariko Roma y'abapagani. Ubundi inyamaswa ya kane ihagarariye ubwami bwa Roma ariko mu migabane yabwo yose. Aya mahembe cumi ubundi nihuse ashushanya biriya bihugu by'i Burayi, Abongereza, Abaheru, Abongereza, Abadage, Ababirigi, Abasuwisi, Abaportugali, Abafaransa, Ababelije n'abandi benshi cyane, hakabamo n'Abaheru n'Abavandari n'Abastrogoti. Ariko turaza kureba uburyo ayo mami atatu yo yakuyemo n'agahembe gato kazamutse. Ayo mami icumi rero yaba amahembe icumi cyangwa amano icumi, byose bishushanya aya mami icumi ndetse arindwi muri yo aracyari i Burayi n'isaha aracyagaragara. Yategekeye mu bwami bwa Roma igihe bwazamukaga mu mwaka w'1668. Yategekeye mu bwami bwa Roma y'abapagani, ariko mu mwaka wa 2027 nibwo agahembe gato neza kazamutse mu buryo bugaragara karagara. Aka gahembe gato kazamutse muri ubwo bwami bwa Roma, aka gahembe gato gashushanya ubupapa. Kubera ko impamvu gashushanya ubupapa aka gahembe kameze, Bibiliya yatubwiye ngo igihe kameraga amahembe cumi mu mahembe cumi atatu yahise karandukavaho. Reka mbabwire, nta bundi bwami mu mateka bugaragara, mu mateka yose ibitabo by'amateka bigaragaza yuko igihe ubupapa bwari buzamutse mu mami icumi yari igerageza ubwami bwa Roma y'abapagani. Igihe ubupapa bwari buzamutse niho amami atatu Abavandara, Abaherure n'Abastrogoti bahise ko batsembwa bavaho barasibangana ku ikarita y'isi. N'ubu ntibibukwa, nta wundi bwami bwazamutse mu bwami bwa Roma mu mami icumi gatataveho uretse ubupapa buzamutse nibwo bwahise kuyakura. Ubuhanuzi rero burabafata, nta buryo babuhakana, kuko uretse n'inyandiko z'ibyobokamana n'inyandiko z'amateka uzajya hose bazakwereka ko aya mateka ariko yageze. Ubu igihe cyo kubwira abantu kuri kirageze ngo abantu bave muri Babuloni bayisohokemo, kuko Babuloni yateretse abizera baba inzoga, yateretse amahanga abaperezida inzoga. Vandimwe yavuze ku by'igikombe cyiza haba ari kucyuzuye ibizira. Iki gikombe cy'izabu ni inyigisho za Roma batagatifuza bakazandika ibyiza bakazishyigikira bakazisingiza, ariko zirimo imyanda. Ubundi igikombe cy'izahabu ubusanzwe ubundi gishushanya Bibiliya, ariko igikombe cy'izabu cya Roma gitekeyemo ibizira imbere. Ukirebye inyuma ushobora kugira ngo kirashashagirana, ariko imbere kirimo uburozi bwica, uburozi bwica. Uburozi bwica natangaje, ariko ababwira buriya nyiri iri kugenda isobanuka cyane. Natangajwe n'uburyo mu byashuke cya cumi n'umunani, ibyashuke cya cumi n'umunani ku murongo wa 23 bajya kuvuga ku iriruka rya Babuloni, uburyo yari yatungisha abami bose n'ibiki byose, bajya kuvuga kuri aya magambo muri Bibiliya yitwa umwami Yakobo. Baravuze ku murongo wa 23 baravuga ngo umucyo w'itabaza ntuzaboneka muri wowe ukundi, kandi ijwi ry'umukwe n'iry'umugeni ntirizumvikana muri wowe ukundi. Bavugaga Babuloni, abatunzi wawe bari abakomeye bo mu isi, kuko amahanga yose yabejwe n'uburozi bwawe. Mwari muzi ko uburozi bavuze ngo ni drag biratangaje. Babuloni
iyo bari kwereka abatuye isi uburyo ibintu bari kubakorera ari byiza, uburyo ari icyiza rusange, uburyo isi yose ikwiriye kubyakira, uburyo ubupapa bwita ku bantu, uburyo bushaka kubagirira neza, uburyo bwita ku bakene, ubona ari izahabu neza, ariko imbere ni uburozi bwica. Biratangaje cyane, biratangaje, biratangaje. Reka twihute cyane, kandi ayo mahembe cumi ubwo bwami aza kumuka nk'umwami cumi nta kibuze, kandi nyuma yabo hazaza undi mwami k'agahende gato, ariko ntazaba asa n'abo bami ba mbere, kandi azanesha abami batatu, azahita kandi ibihugu bitatu. Noneho bagiye gusobanura uwo mwami wa kane, ubupapa ku gahembe gato kazaza kakarandura amahanga atatu, kandi n'ubupapa bwakozwe kintu. Marayika ajya kumubwira iby'uwo mwami utazabusa n'abandi, yahise kavuga ku murongo wa 25 ngo reka mbere ngo hanyuma yaho hazaza undi mwami, ariko we ntazabasa n'abo bami ba mbere, kandi azanesha abami batatu. Ubwo ni ubupapa bwavutse bugahita bukuramo amatatu yabaga mu mwami mu mwami icumi ya Roma. Bajya kuvuga ku by'umwami baravuze ku murongo wa 25 ngo niwe uzavuga ibyo kugomera isumba byose, kandi azarenganya abera b'isumba byose, azigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko, kandi bizarekerwa mu maboko ye kugeza aho ibihe n'igihe n'igice cy'igihe bizashirira. Niwe uzavuga ibyo kugomera isumba byose. Aka gahembe gato kagombaga kuvuga, kandi aka gahembe gato mu gihe kingana, biriya avuze ngo mu igihe n'ibihe n'igice cy'igihe ari byo bingana n'imyaka 2600. Ubupapa bwamaze gutegeka isi buri kumena amaraso y'abera, hakicwa abakristo bagera kuri miliyoni 50. Jenoside itarigeze ivugwa mu isi, ariko amateka yanditse abera b'isumba byose amaraso yabo aramenwa. Yohana umwishuzi arangije abona uburyo ngo imyuka y'abahowe gukiranuka kwa Kristo iri ku butaka, irimo irataka. Ni imvugo shusho igaragaza uburyo Imana yibuka ayo maraso y'inzirakarengane, kandi ngo igihe igikombe kizaba cyuzuye irategereje kugira ngo abagiye guhorwa guhamya Yesu Kristo baze nabo biyongere kuri bo, maze gutabarwa guheruka kubeho habeho umuzuko w'abatuye, umuzuko w'abakiranutsi b'ubwami bajye mu bwami bwo mu ijuru, basanganire Yesu Kristo wabakunze kandi akabacungura. Iyo myuka iri gutaka, iyo myuka iri gutaka kandi ikeneye ngo abandi andi maraso yongerwa kuri yo. Iri munsi y'igicaniro ni imvugo shusho, imvugo shusho. Iyo mvugo shusho n'ubundi yakoreshejwe mu gihe cya Kayini, igihe Imana yamubwiraga ati umwuka ati ijwi ryo gutakarira rirumvikanira mu butaka, ririmo rirumvikana ry'umuvandimwe wawe umaze guhotora, ririmo rirankakira. Iyo mvugo n'ubundi yarakoreshejwe inshuti bavandimwe. Niba uzavuga ibyo kugomera isumba byose, kino kiravuga ngo agahembe kari kuvuga. Uyu mwami ngo yagomba kubikora mu gihe n'ibihe n'icyo cy'igihe. Igihe, ibihe, igice cy'igihe. Igihe kingana n'imyaka 2600. Ndetse muzabibona mu byashu cye cya 12 yuko mu byashu cye cya 13 hari aho bavuga ngo ni amezi 42, n'ubundi bihura n'iyo myaka. Niyo mpamvu nabwiye ngo uyu iyi ni intangiriro Imana itanze kugira ngo duhere ko twimbike muri ubu buhanuzi cyane, kuko ibyo byose ntabwo twabivuga byose ngo tubisoze, ariko izo mvugo zose zirahura. Igihe, ibihe n'icyo cy'igihe, amezi 42. Muzayibona mu gihe cy'igihe cya 12 bagaragaza yuko ari igihe itorero ry'Imana ryagombaga kujya mu butayu, aho ryagombaga kugaburirwa n'Imana rihunga karengane. Ikiyoka kigacira amazi, uruzi imbere y'umugore,
itoro ry'Imana ngo urwo muzira umutembane maze umugore agahabwa amababa agahungira mu butayu akamara y'imyaka 1,300 baraguze ku cyafi cy'icumi na kabiri aho yagombaga guhunga karengane aho Imana yari yamwiteguriye aho ni mu misozi kuko Imana bwagiye guhungira muri guhunga Roma mu mwaka mu gihe kingana n'imyaka 1,600 Roma yari yarigaruriye isi ubu papa itoro kiriza gatulika ry'i Roma riri kurenganya abantu bahagaze ku ijambo ry'Imana ibyo byatangiye guhera neza mu mwaka wa 538 mbere nyuma ya Kristo kugeza mu mwaka w'icya 798 nyuma ya Yesu Kristo ariho Bibiliya ihita kigaragaza yuko inyamaswa yavuye mu nyanja Yohana umwisuzi ngo yabonye ikomeretse uruguma rwica ariko nyuma urwo ruguma ruza gukira ibyo byasohoye kuko inyuma imyaka 1,600 ishize mu cya 1,608 papa Piyo wa gatandatu yarafunzwe afunzwe na generali Berthier wa Napoleon maze afungirwa muri gereza Imbaranse ubu papa bumera nk'ubucitse imbaraga uretse yuko ngo usa n'ukomeretse wari ubaye nk'ukomeretse ku bantu be twigana ikigisho cy'intambara ikomeye mwabonye uburyo iyo mvugo nayo itangaje ngo maze umwe mu mitwe yayo usa n'ukomeretse ntabwo wundi wari ukomeretse kuko nyuma yaho gato abajozuwite bari bafite icyo bari gukora bari gucengera isi yose bamaze kuyifata mu maboko ubu papa uruguma ruhita ko rurakira mu cya 1929 mu gihe cy'umwami bita Mussolini buba burongeye burazutse noneho buzuka bwazukanye imbaraga isi yose bwamaze kuyifata mu biganza iryo jambo ngo usa n'ukomeretse rihisha uburyarya bwinshi ubu papa bwabonye yuko abaprotestanti bagokeje igitutu ubugorozi buri kugenda bujyana hose ubu papa bwigira nk'ubupfuye burapfa burihisha kuko nta muntu wahiga umupfu abantu bagira ngo ubu papa burapfuye naho ngo abajozuwite batatse isi yose barayimaze barayicengera bajya mu mavuriro bajya he kugeza muri icyo gihe naho bahise ko bataka Amerika barayinjira neza bajya ku butaka bwa Maryland barayinjira Amerika barayifata isi yose barayifata barangije barongera barazamuka mu cyaka 1929 ubu papa uruguma bakira burazamuka maze rumaze kuzamuka Bibiliya iravuga ngo abari mwese bose bakurikira nyamaswa bayitangarira ngo ninde uhaje ni nyamaswa kandi ukwiriye kuyirwanya guhera icyo gihe isi yose yakurikiye ubu papa bwagaruye imbaraga ubu none imbaraga zago ziri kumva zigeze kure cyane uruguma rurenda gukira burundu amadini yose ari kubarara yasubiye i Roma umuvandimwe yababwiye uburyo papa Francis yaravuze ngo 2016 wari umwaka w'imbabazi year of mercy kandi aravuga ati muri uyu mwaka w'imbabazi tuzatanga na indulgencia yo nibutse akarengane kakurikiye indulgencia mpita kubona akarengane kagiye gukurikira indulgencia zatanzwe mu mwaka 2016 umwaka w'imbabazi papa Francis yaravuze ngo turambure abaprotestanti bagiye abo bana bararagiye tubarambure amaboko twabakira mu mwaka w'imbabazi tuzatanga indulgencia kandi abatazaza bazaza ku ngufu wera 2017 ibintu by'imikino byavuyemo cyari igitero nk'ikingabo zinjiraga ahantu zikinjira ahandi amatorero yacu ziyageze kure ubu bari gukora mu buryo budasanzwe niyo mpamvu Zaburi 119:26 igihe cyo gukora ku Iteka kirasohoye kuko bahinduye ubusa amategeko y'Imana iki ni igihe cyo kuvuga Imana cyo kwaguka tutarengera ikinyoma na gito tukihuta cyane mu ijwi rirenga tukaburira abatuye isi tutire tureba ku ngaruka bishobora kutugeraho kuko nababwiye ngo niba tuvuga ijambo rya Kristo mwitegure urupfu kandi niba Imana iduhagazeho niba Imana ibona yuko hari umurimo tugifite imbere yacu ntacyo tuzaba ndabibabwiye kandi Imana nibyemera ubwo ibyo nabyo bizaba bifite ingaruka nziza bizaba bifite inyungu mu murimo wayo benshi bazakira nta muntu wibarutsa ndinda nta muntu w'Imana udupfa nk'imbwa nimubwire abatuye isi ukuri reka abaperezida bamenye ukuri dutwaye reka abantu bitandukanye n'ibinyoma bya Babuloni nasomye amagambo avuga ngo tuzajyanwa mu nkiko hari ukuri tuzatangaza maze ngo n'abaperezida benshi n'abahagarariye inkiko amaso yabo ahumuke bakwemere bifatanye n'abitonda amategeko y'Imana bifatanye n'abitonda amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Yesu
iki ni igihe iki ni igihe cyo kuvuga kuri dushize amanga niwe uzavuga ibyo kugomera isumba byose kandi azarenganya bera bisumba byose nababwiye ibyo kugomera isumba byose Pawulo igihe yavugaga ku bakristo ba Tesalonike igice cya kabiri guhera ku murongo bakristo ba Tesalonike igice cya kabiri guhera ku murongo gatatu kugeza gukomeza yavuze iby'ubunyabugome arababwira ati reka mbabwire kuko abatesalonike mu gihe cyabo bibwiraga ko Yesu Kristo agiye kuza maze Pawulo arababwira ati oya ntihakagire umuntu ubashuka kuko kuza k'umwana w'umuntu kutazabaho kurya kwimura Imana kutarahishurwa kandi ujya kurya kw'Imana kutabanje kubaho kandi urya mugoma munyamugoma atarahishurwa umunyamugome wavugwaga hano niwe Daniyeli hano n'ubundi yavuze ngo aza niwe uzavuga ibyo kugomera isumba byose yitwa umunyamugome kubera yuko yavuze ibyo kugomera isumba byose kandi ubugome mu rwambere rwa Yohana igice cya gatatu ku murongo wa kane ubugome bivuga kwica amategeko y'Imana niwe uzavuga ibyo kugomera isumba byose azarenganya bera bisumba byose azigira inama zo guhindura n'amategeko itegeko rya kane yararihinduye ubupapa bwararihinduye itegeko ry'isabato yarahinduwe zagati igisimu zabo zirabyihamiriza bakavuga bati rwose umunsi w'Imana wari isabato kizaga turikayishyiriraho icyumweru azigira inama zo guhindura n'amategeko azigira inama zo guhindura n'amategeko ibihe yarabihinduye kalendare yishingiye kuri Bibiliya yarahinduwe mu cya 482 Papa Gregory wa munani niba nibuka nibwo yayihinduye maze ahera akacuma iminsi 14 yose arayitaruka amaze kuyitaruka kalendari itakirahinduka ubundi nimujya muri Bibiliya mugasoma guhera mu irema ubundi ukwezi kwabiri kugira iminsi 30 ukwezi kwa bibiliya kugira iminsi 30 igihe isi yaremagwa nta kwezi kw'iminsi 28 nta kwezi kw'iminsi 29 nta kwezi kw'iminsi 30 nta kwezi kw'iminsi 31 ukwezi kose kwari kufite iminsi 30 muzajye mu gitabo cyo mu itangiriro gice cya gatandatu gice cya karindwi gice cya munani musome iby'umwuzure igihe umwuzure ngo wajyaga gukama reka mbabwire inkuge ngo yamaze iminsi 150 iri kureremba hejuru kandi hari aho waje kuvuga neza yuko ibyo bintu byari bihuye n'amezi 5 ngo se biriya ni ikitayishuye tuti bavandimwe niba inkuge yaramaze iminsi 150 ireremba kandi iyo minsi bakaba baragaragaje ko yahuye n'amezi 5 uku kwezi kwa biriya gufite iminsi ingahe 30 ukwezi kwa bira kwari gufite iminsi 30 igiye papa Gregory wa munani mu cya 482 yari amaze gusoza ubuhanuzi uvuga ngo azahindura ibihe yarabihinduye ukwezi kumwe aguhereza iminsi 28 ukunda guhereza 29 ukunda guhereza 30 ukunda guhereza 31 ibyo bintu byahise ko bituma hari umwaka ugira iminsi 365 undi ukagira iminsi 366 ariko ubundi umwaka wabiri ugira iminsi 366 itarengaho ariko ibyo bintu byose byarahindutse ibyo bintu byahise kubihindura n'umunsi w'Imana uburyo wari umeze umunsi w'Imana wagombaga gusoza ku mukuru w'izuba rirenze ibyo bintu nabyo bihita kubirahinduka kugira ngo bihure na bwa butekinisi ibintu bakoze bahindagura kugira ngo bibashe guhura byatumye umunsi n'ubundi uhita utangira gusoza saa sita z'ijoro amategeko yarahinduwe ibihe birahindurwa niwe uzavuga ibyo kugomera isumba byose akanwa kavuga ibikomeye irihembe ritungo ryari rifite amaso asa n'ay'umuntu n'akanwa kavuga ibikomeye ngako akanwa kavuga ibikomeye ngibyo ibikomeye ubupapa bwakoze bwavuze bukihandagaza umva niwe uzavuga ibyo kugomera isumba byose yahinduye amategeko mu gari turabonye azigira inama zo guhindura n'amategeko amategeko twayabonye ibihe twayabonye uburyo byahindutse azavuga ibyo kugomera isumba byose azabita akanwa kavuga ibikomeye none akanwa kavuga ibikomeye ibikomeye uyu mwami yavuze ari nabyo tugiye gukomeza kureba bikomeje kuvuga kugera
akavuga ibikomeye mu gitabo cyitwa Prongota Biblioteca. Ndasubira mwa aya magambo nakunze kuyababwira, ni amagambo mushobora no kubona ku ateye ubwoba cyane. Umva, akakanwa kavuze ibikomeye kandi na n'isaha gatangiye kubivuga, kandi akakanwa igihe kavugaga ibikomeye k'ubupapa kahise ko karenganya abera bisumba byose, n'ubu nicyo kari kwitegura gukora. Ngiye kukibasomera mu kanya. Igitabo cyitwa Prongota Biblioteca, mwihangane, nababwiye volume ya gatanu, ariko ni volume ya gatandatu, ku ipaji ya 29 kugeza paji ya 23 kugeza paji ya 29. Ni igitabo cyanditswe mu mwaka w'icya 1746 nyuma ya Kristo, cyongera gucapirwa i Roma mu mwaka w'icya 1899 nyuma ya Kristo, mu icapiro ryitwa Imprimerie de Propagande. Baravuze ngo papa afite icyubahiro n'ikuzo bihebuje, ntabwo ari umuntu gusa, ni n'Imana, ari mu cyimbo cy'Imana. Umva akanwa kavuga ibikomeye. Papa yitwa nyir'ubutungane rwose, kuko ariko ko nuko rero ni umwami ukomeye wera, ni umwami w'abantu. Iki gitabo cyacapiwe he? I Roma. Abo bose bavuga ngo ni ibinyoma, ngo ni ugusebanya, ni igitabo kiri i Roma cyita papa Imana. Nuko rero ni umwami ukomeye wera, ni umwami w'abami. Nicyo gituma yambara amakamba atatu yegerekeranye, agaragaza ko ari umwami wo mu ijuru, uwo mu isi, n'uwo mu biri munsi y'isi. Ubutware bwa papa si ubwo gutwara ibyo mu ijuru no mu isi n'ibyo munsi y'isi gusa, ahubwo atwara n'abamarayika yabuje bose. Yaba byashobokaga ko batekereza ibiciye ukubiri cyangwa agacumura, baciwe iteka na papa, bagacirwa na papa. Ibyakozwe mu gice cya kane Prongota 12 amagambo avuga ngo, kuko nta rindi zina twahawe mu isi abantu bakwiriye gukirizwamo keretse irya Yesu Kristo wenyine gusa. Bakomeje bavuga ngo papa afite icyubahiro n'ubushobozi buheranije, nicyo gituma afatanya na Kristo guca imanza. Mbese koko uyu muntu nuko rero icyo papa akora cyose bisa nk'aho kiva ku Mana, mu kanwa k'Imana. Akanwa kanwa kavuga ibikomeye. Papa abasha guhindura amategeko y'Imana wato ku bwubasha bwe butari ubw'umuntu, ahubwo ari ubw'Imana. Izi nzoga nizo yateretse amadini ya giprotestanti yayobye, ariko ku munsi w'icyumweru abizera bakagotomera, bakaba basinze burundu. Amategeko kuko arayahinduye kuko abyivugira, none abantu basinze inzoga z'ubupapa. Kanwa kavuga ibikomeye. Mbese koko Imana ifasha abantu kandi bahumura amaso. Ijambo ry'Imana yavuga ngo bwoko bwanjye nimusohokemo, kugira ngo mudafatanya ku bizira byawo, kuko ibyaha byawo biri kurundanga kandi bigiye kuzura ubwo bagiye guhatira abantu kuruka umunsi umwe. Afite ububasha bwose bwo kuboha no kubohora intama zayo. Ibi bintu biratangaje kandi birabaje cyane. Ndifuza ko tuzahita gusoma amasomo urwa mbere rwa Timoteyo igice cyawo cya kabiri. Mbese uyu muntu uvuga yuko ashobora guhuza abantu n'Imana ni muntu ki? Umuntu uvuga ko ari mu cyimbo cya Kristo ni muntu ki? Mbese ijambo ry'Imana riri mu burenganzira. Urwa mbere rwa Timoteyo nawe reka amasomo yasonge byakozwe mu kane 12. Byakozwe mu kane 12 havuga ko nta rindi zina twahawe munsi y'ijuru ryo gukizwa mu kirisi rya Yesu Kristo. Urwa mbere rwa Timoteyo igice cya kabiri ku murongo wa gatanu hari amagambo avuga ngo, kuko hariho Imana imwe kandi hariho umuhuza umwe w'Imana n'abantu, niwe nawe ni umuntu ari we Yesu Kristo. Uyu muntu w'inyama n'amaraso upfa, ibyo bigasoza agahinduka inyo. Uyu ni papa witwa Imana. Kanwa kavuga ibikomeye. Inzoga za Babuloni. Uyu ni umuntu upfa wihagarika mu cyimbo cy'Imana. Umuntu Imana ishobora gutegeka umwuka ukamusohokamo akikubita hasi. Imana ikiretse kugira ngo yuzuze igikombe cye.
uyu ni umutinyuka akavugisha iminwa ngo asa n'Imana ngo ahagarariye Kristo mu isi. Paparapfa apfa nk'abandi bose. Ibintu birababaje cyane, agahembe gato kari kuvuga. Reka turebe uburyo kari kuvuga. Karavuze mu gihe cyashize ariko n'ubu kari kuvuga, kandi igihe kavugaga ibyo kavuze abatarabyemeye byaherekejwe no kunereka kw'amaraso y'ubwoko bw'Imana. Ubwo agahembe gato rero abakurikiye isi bose, abari mu isi bose batangariye inyamaswa bati n'indwanyi n'inyamaswa kandi ntubasha kuyirwanya, bakaba bayikurikiye. Nimwitegure ibyo rero migiye kongera gukora. Mu gitabo cy'intambara ikomeye babivuze neza, bavuga amagambo akomeye cyane. Nimwumve icyo rero migiye kongera gukora. Paje ya 202, paje ya 202 mu gitabo cy'intambara ikomeye hari amagambo akomeye cyane bavuze, ngira ngo mbasomere. 202 baravuze ngo niba musonyifuza gusobanukirwa n'uburyo muzakorerwa mu minsi ya vuba. Izo ni intego z'ubupapa. Akwiriye gusoma amateka y'ibyakozwe na Roma mu binyejana byashize. Ni ibiki byakozwe na Roma mu binyejana byashize? Bahatiye abantu bishyize mu cyimbo cy'Imana, bahatiye abantu kwemera ubumana badafite, ubwoko bw'Imana buhagaze bushikamye, bamena amaraso yabwo. Ibyo rero dukwiriye kubisoma tukamenya icyo roho bigiye gukora. Ubwo akanwa kavuga ibikomeye n'ubundi kadutse. Iyo mpamvu dukwiriye gusenga cyane kandi tugasaba imbaraga, tugasaba umwuka wo kuturinda ubwoba, tugahamya ukuri dushize amanga, kandi niba ari na ngombwa Imana ibyemeye tugapfa, kandi itabyemeye nta n'uwadutungura urutoki. Ibi ndabibabwiye ibi ndabyizera n'umutima wanjye wose, ko nta muntu ushobora kugira icyo agutwara. Nababahaye urugero iry'abasirikari bahagaze ku gituro cya Kristo ngo ntari buvemo. Bahagaze umumarayika umwe si n'ababiri yaramanutse, umurabyo urabakubita barakumbagara, ntibabeye umwami yagendeye. Ubwo si izo mbaraga abantu bazi yuko ziba ziri iruhande rwacu? Reka mbabwire, nimubona ab'isi bagufashe bakagufunga bakakwica bakakuntura ubuha nka ba Bartolomayo, uzamenye ko Imana ibyemeye kubw'umugambi wayo. Ibi ntibyemeye. Ni nayo mpamvu reka mbabwire, ijwi rirenga rizakomeza rivugwe, rizavugirwa mu isi yahakanye, rizavugirwa imbere y'abantu barwanya Imana, ariko Imana izabahagararaho. Yesu Kristo azasanga 1:42 biri kuvuga ijwi rirenga ryawe imvura y'itumba, biri kubwiriza ubutumwa bukomeye cyane. Reka mbabwire, Yesu Kristo azasanga abantu bajyanywe mu nkiko gucirwa imanza ariko batarapfa. Imana ikibahagazeho kubera ko bagomba kuza kuvuga ubutumwa. Nimugemere mutuvuge ubutumwa. Akwiriye gusoma amateka. Niba umusomyi yifuza gusobanukirwa n'uburyo muzakoreshwa mu minsi ya vuba, akwiriye gusoma amateka y'ibyakozwe na Roma mu binyejana byashize. Niba ashaka kumenya uko ubupapa n'ubuprotestanti bifatanyije bizagenza abanga gukurikiza inyigisho zabo. Mbese ubupapa n'ubuprotestanti byafatanye ryari? 2017, tariki 30 z'ukwezi kwa 10, twabonye mu gitabo cy'intambara ikomeye agaparagrafe gahera, paje ya 319. Izo paje mujye muzandika, kandi mu gihe turi kwiga muri iyi minsi inyandiko z'umwuka w'abahanuzi zivuga iby'ibihe turimo, nimwimenyereze gufata izo nyandiko, mushake amasomo muri Bibiliya zishyigikira, kugira ngo mu minsi igiye kuza muzabe mwiteguye kurangurira neza abantu ijambo ry'Imana. Mubabwira ngo ibi ngibi twavugaga, dore amasomo ya Bibiliya abishyigikira ngaya n'aya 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 n'aya. Nimuhuze biriya n'umwuka w'ubuhanuzi kuko birahuye. Nta kimuja y'Imana nawe kiyavuze kitaboneka muri Bibiliya. Nimwimenyereze guhuza ibyo bihamya bihigira kwizera kwacu, mushake amasomo muri Bibiliya yabihagararira. Ukarahari
niba ashaka kumenya uko papa n'umprotestanti bigifatanyije bizagenza abaga gukurikiza inyisho zabo byarifatanyije ejo bundi nareba umwuka Roma yakoresheje yanga isabato n'abayikomeza reka mbabwire uyu mwuka yahise agikoresha rero ku ipaje ya 147 muri kino kisho muri kintego z'upapa baravuze ngo ibyabaye mu gihe cyahise byerekana neza urwango Roma ifitiye isabato y'ukuri n'abayikomeza n'uburyo ikoresha kugira ngo iheshe ikuzo umuhango yishyiriyeho yego icyumwe ijambo ry'Imana ryihisha ko ibyo bizongera kubaho ijambo ry'Imana rirabyigisha ko ravuga ngo ibyakozwe n'ibyo bizongera gukora ubu papa n'umprotestanti bizihuse byarihuje mbega igihe dusohoyemo umwuka w'abantu uravuze ngo ijambo iri ngiri nawe cyarivugaga bitari byasohora ariko akavuga ngo ijambo ry'Imana yarabyizeraga riduhamiriza ko ibi bintu bigiye kuzongera kuba none twe duhagaze mu gihe byamaze kuba enoti yaravugaga ngo ibi bizongera kuba ubu papa n'umprotestanti byihuze nibimara kwihuza dore ikintu yahise kavuga ngo kizaba kugira ngo bahatire abantu kuruka ku munsi wa mbere w'icyumweru imanje none ibyo bintu byarabaye 2017 none turi kubona uburyo isi yose yatangiye guhatirwa kuruka ku munsi umwe ubwo rero ibyo bintu nibimara kubareka mbabwire hari ikintu gikomeye cyane kigiye gukurikiraho haje 199 haje 199 aho nibwo kino kigizwe kinamba rikomeye yavuze papa baravuze ngo paragrafi ya nyuma ijambo ry'Imana ryatanze ibintu ku kaga kagiye gutera mureke ibyo byirengagizwe mbabwire cyane nuko ibi bintu biri kwirengagizwa n'abantu bahoze ari ubwoko bw'Imana bakabibera mu iroro ry'ibitotsi ubuhanuzi uri gusohora imbere y'amaso yacu bagatangira kubushyira mu minsi izaza n'imyaka ikurikiyeho ya kure cyane ariko ibyo byose byari byahanuwe ngo ni mu bireke iby'abantu babyirengagiza si ibiti bizabyirengagiza n'abantu ijambo ry'Imana ryatanze imuro ku kaga kagiye gutera mureke ibyo byirengagizwe maze abaprotestanti bageraho bamenye neza imigambi nyakuri ya Roma uretse ko bazabyibuka bakere barakererewe batagifite uburyo bigobotura muri uwo mutego baguyemo itoro gatulika ry'Iroma riragenda risatira ubasha bwaryo ryahoranye buceke inyigisho zaryo mu biterane muri za kiliziya zirategura inzira mu mitima y'abantu riregura rwishwa inyubako yaryo yaguye kugira ngo rigarure akarengane ku batagendera mbega uburyarya bw'inzoka buri kugenda bucengera ahantu hose ariko buri gushaka guhita ko bucakira ubwoko bw'Imana mbega ukuntu imikaka y'inyamaswa inyamaswa y'idubu nimuze gusoma ibyayo kwasomye ngo yari ifite ngo imbavu imikaka yari ifite ngo imikaka yari ifite imbavu ebyiri zitabitse mu menyo yayo ngo yacontomeraga ibintu n'inyama nyinshi kandi inyamaswa ya kane ya Roma ubwami bwa Roma imico y'izi nyamaswa yose burayifite kuko yasaga akanwa nk'akintare ifite imico nk'iyingwe ubugira iki kandi ifite amajanja nk'aya ruko idubu kandi biravuga ngo ingwe ntishobora guhindura ubugondo bwayo Yeremia 2:22 kugeza 23 ingwe ntishobora guhindura ubugondo bwayo Yeremia 2 niba atari Yeremia 1 ingwe ntihindura ubugondo bwayo reka ndabasomera amagambo uburyo ingwe idahindura ubugondo bwayo iyi ngwe ivuga Yeremia yavugaga mu buryo bumwe buryo iyi ngwe yasanyaga umutima wa kamere w'umuntu utajya uhindurwa n'ikindi kintu cyose uretse Imana bwawe ugeramo bukawutendagura kandi ntihagarira ubwami bw'upapa kuko iyi nyamaswa yasaga n'ingwe nk'uko umutima wa kamere utajya upfa guhinduka udahinduwe na mwuka wera ni ko ubupapa butajya buhinduka icyo nakibasomera Yeremiya 2 umurongo wa 22 ingwe ntihindura ubugondo bwayo baravuze ngo 2:22 reka ndebe niba ariho ehe 2:22 reka ndebe kuko naho wakwiyuhagiza ishura ukagira n'isabune nyinshi ariko imbere yanjye ibyaha byawe byaraguhindanije ni ko umwami Uwiteka avuga wabashute
kuvuga uti sinanduye sinakurikiye ibigirwamana bya Bali, reba ubukanda bwawe. Ntabwo iri somo nsomye ari ryo, reka ndaza kubabwira iri somo rivuga iby'uko ingwe itagihindura ubugondo bwayo. Ndaza kuza kuri babwira nitonze nisoza icyigisho, ariko riri na ryo n'ubundi mpamvu nari nditekereje nuko n'ubundi bintu rigaragaza n'ubundi bigaragaza uburyo umunyabyaha adashobora guhindura ubunyabyaha bwe uretse Kristo ushobora kugira mu mutima we. Rero somo ndaza kuri babwira uburyo ingwe idashobora guhindura ubugondo bwayo. Baravuze ngo rero rirahuriza hamwe imbaraga zaryo, ritegura intwaro bucece kandi ntacyo ryikanga, kugira ngo igihe nikigera rishoze intambara. Ritegereje gusa ko igihe kigera, kandi icyo gihe ryamaze kugihabwa bidatinze. Tugiye kureba kandi twumve, nibwo tuzamenya itorero ry'Iroma icyo ari cyo. Umuntu wese uzizera kandi akumvira ijambo ry'Imana azasakirana n'ibigeragezo n'akarengane. Ingwe ntigihinda ubugondo bwayo. Reka mbibasomere intambara ikomeye, page 204 baravuze ngo Yeremiya 13:23. Muvandimwe, arakoze cyane, turi kumwe hano. Rya somo Yeremiya 13:23, reka turisome maze mpite kunsoma na kiriya gihamya kigaragaza uburyo ingwe idahindura ubugondo bwayo. Yeremiya 13:23, hari amagambo avuga ngo mbese umunyetiyopiya yabasha guhindura ibara ry'umubiri we cyangwa ingwe ubugondo bwayo? Namwe niko ntimwabasha gukora ibyiza kandi mwaramenyereye gukora ibibi. Roma bibiri ivuga yuko Roma ubundi imeze nk'umutima wa kamera, ariko umutima wa kamera aho utandukaniye na Roma ni uko ushobora kwakira ubuntu bw'Imana, ariko Roma ntizigera ihinduka kuko bibiri iravuga ngo ni umwana wo kurimbuka. Ni umubisha wishyira hejuru y'icyitwa Imana cyose, yicara mu rusengero kugira ngo yerekane ko ari Imana, Reka nihute tugenda tujya ku musozi. Rero ingwe ntihindura ubugondo bwayo. Baravuze. Page 202 mu gisho cy'uwo ntego z'umupapa. Muri iki gitoro ry'Iroma ryerekana uruhande rwiza imbere y'amahanga, ariko ryikingiriza gusaba imbabazi kubw'ubugome buteye ubwoba ryizwiho. Mbese muri Papa Francis kaje ubundi yasabye imbabazi abawaridensi, yasabye imbabazi Leta y'u Rwanda ku ruhare kizagaturika yagize muri jenoside y'Abatutsi yakorewe Abatutsi mu Cyabagara 1994. Ibyo byose inyandiko iravuze ngo ni urwiyerutso kugira ngo icengere. Ryiyandika imyambaro ya Gikristo nyamara ntiryahindutse. Amahame yose n'ubupapa bwagenderagaho mu bihe byashize buracyakurikiza na bugingo n'ubu. Na n'ubu riracyagendera ku nyigisho ryihimbiye mu gihe cy'umwijima, ntihakagire umuntu wishuka. Ubwo bupapa ubuprotestanti biteguye gupfukamira ni bumwe na bwa bundi bwatekaga isi mu gihe cy'ubugorozi, igihe abantu b'Imana bahagurukiraga icyarimwe bigatuma bahara amagara yabo bagakira ahagaragara ubugome bwaryo. Nshima Imana yuko iteka ryose ifite abantu bagomba guhagarara bakagaragaza amahame y'ubupapa n'uburyarya bagahara amagara yabo. Ubupapa buracyafite ubwibone no kwishyira hejuru bwategekeshaga abami n'ibikomangoma buvuga ko buhwanye n'Imana. Itoro ntiryagabanyije ubugome bwaryo cyangwa gutekesha igitugu kuruta mu gihe bwasiribangaga umudendezo w'ikiremwa muntu bukamarira ku icumu abera bisumba byose. Ubupapa ngo ntibwiyeze buhindura ubugome. Ndabasomera mu kanya, ubupapa buhwanye rwose n'uko ubuhanuzi buvuga ko ari bwo buzaba ubuhakanyi bukomeye bwo mu gihe biheruka, kwerekana imico yatuma bugera ku mugambi wabwo neza. Ni rimwe mu mategeko abugenga, ariko muri uko kwihinduranya nk'uruvu guhisha ubumara budahinduka nk'urw'inzoka. Aka gahembe kari kuvuga. Reka mbere ko ibintu bikeya cyane. Ndibuka mu mwaka wa 2015 ndibuka ikintu gitangaje cyabaye ubwo mu by'ukuri nyine upamaga yamaze gushyiraho umwaka w'imbabazi ku batuye isi. Hari ikintu gikomeye cyane cyabaye cyantangaje muri 2016. 2016-2015 mu kinyamakuru cyitwa Mails Online
na 15 bagaragaje Papa Francis atangira gushiraho igihe cya iyo ufumesi ari guhamagara aba protestanti bose kugaruka ngo ku mubyeyi kugaruka ibyisho za kiliziya gatolika y'i Roma ari nabwo bagiye nyine bagasigirayo kuri 17 bagasinya inyandiko ivuga ngo kuva amakimbirane tujya mu bumwe from conflict to communion amadini yose akubarara amadini hafi ya yose akubarara hari amagambo akomeye cyane yanditse muri ibyo biharavuga ngo fundamentalism is a disease of all religion gutsimbarara ku mahame ni uburwayi bufitwe n'amadini yose. Pope says it is not just Islam that has extremist faction. Ntabwo ari ubuyisilamu gusa bufite amahame y'ubuhezanguni. Arakomeza aravuga Pope Francis reka mbabwire iyi yari propaganda ari gukora kandi propaganda iri gutegura ikintu cyitwa karengane. Yaravuze ngo Pope Francis call for unity between evangelical Catholic. Arangije aravuga ngo division is a work of devil. Kwitandukanya ni umurimo wa Sekibi. Arangije aravuga ngo Pope Francis akomeza aravuga ngo aka gahembe kari kuvuga yakomeje agira ngo agahembe kari kuvuga reka mbere ikintu gikomeye cyane yakomeje agira ngo yaravuze ngo Pope Francis mu kinyamakuru cyitwa 2016 cyitwa Catholic National Catholic Register yaranze aravuga ngo rigid people are sick abantu batsimbarara ku mahame yabo n'abarwayi. Iki kintu kiratangaje cyane ariko reka mbabwire ubugome uyu mugabo afite ariko iyi propaganda reka mbabwire iyi propaganda urupapa bugomba kuyikora page 116 mu gitabo cy'intambara ikomeye ndi kugera ku musozo mwihangane yaravuze paragrafi ya kane abakomisa batuwe muri biriya bazareba ko ari abanzi b'amategeko na rubanda na gahunda iri propaganda itegura karengane ko babangamiye imibereho myiza ya rubanda iryigenge kandi ryangiritse. Hari nawe yavuze ngo they are wicked. They are wicked. Byangiritse wicked. Kandi bakaba aribo batuma Imana igiye gucira isi witeka. Ubwitonzi bwabo no gushika mu buryo bizera bazabyita gukabya, kutanga kwizima no gusuzugura ubutegetsi. Abazareba ko bahiye ubutegetsi, ababwiriza, abarwiriza barwanya amategeko y'Imana bazatangariza ku ruhimbi ko abantu bafite ikimenyetso cyo kumvira ubutegetsi bw'isi bugashyirwaho n'Imana. Ibintu birakomeye cyane ngera ku musozo mu kinyamakuru bita CNN. CNN ari amagambo ejo buri banditse mu mwaka 2020 Papa Francis yavuze amagambo akomeye cyane mu bijyanye na runo rukingo rwa COVID-19 yaravuze ngo Pope Francis has warned the world against returning to the illusion of individualism after the coronavirus pandemic. Yavuze yuko badakwiriye kwihanganira iki kintu cyitwa individualism cyangwa se ikintu abantu bavuga ngo njyewe mbyumva gutya, njyewe ibintu mbyumva gutya, njyewe ngomba cyangwa se uburenganzira bw'umutima nama ngo ntabwo bukwiriye kwihanganirwa na gato. Mbese uyu mugabo ngo bari gushaka kuzana iki? Uyu mugabo ari gushaka kuvuga iki? Uyu mugabo ari gushaka kuzana karengane gakomeye cyane. Arangije arongera yandika mu kinyamakuru bita Millennium. Millennium yanditse amagambo akomeye cyane muri 2021 aravuga ngo we need the path of healing and salvation. Dukeneye inzira ituganisha ku gutya, inzira yo kutwomora ndetse no gukira. And mean healing at the root. Ariko duhereye mu mizi hasi, healing the cause of the evil and not just the symptom. Muyandi magambo nukwera mu mizi tugakiza ikibi atari ugukuraho ibimenyetso gusa. In this sick root we found the virus of individualism.
muri iyi mizi y'ikibi tubonamo virusi ikomeje guteza akaga, virusi yitwa umutimanama cyangwa se uko mbyumva. Uko umutimanama wanjye umbwira yabyise virusi, arangije aravuga ngo aya magambo arangije aravuga ngo virus, virus of individualism, which does not make us free or more equal or more brotherly and sisterly. Ntatuma tubavandimwe cyangwa ngo tugire ubushiki n'ibiki, but rather makes indifferent to the suffering of other. And a variant of these various is cross nationalism. Iki kintu cyo gukorana n'umutimanama, umuntu akavuga ati umutimanama wanjye umbwira ibi. Iki kintu Francis ari kukita virusi, ndetse yaravuze ngo dukeneye, mu kindi kinyamakuru yavuze ngo dukeneye kurwanya iyi virusi ya individualite. Ibyo umuntu avuga ngo njye ndumva gutya adashingiye ku cyiza rusange, ngo icyiza rusange ku isi yose ibyumva, yaravuze ngo iyi virusi iteye ubwoba kurenza amavariyanti ya coronavirus ari kwa. Arangije avuga amagambo akomeye cyane. Yaravuze ngo Pope Francis mu kinyamakuru bita Financial Times cyanditswe ku wa mbere mwaka 2025 cyandikirwa i Roma. Baravuze ngo Pope Francis says there are limited to free speech. Yaravuze ngo hari aho ibintu bigomba kugera, kuvugana ubwisanzure ibyo bintu bigahagarikwa. Yaravuze ngo iyo bigeze ku cyiza rusange, ntabwo tugomba kwemera abantu kwivugira ibyo bashatse uko babyumva. Oya, ndetse biratangaje, hari amagambo yavuze mu kinyamakuru, arangije aravuga ngo iyo bigeze ku cyiza rusange kuri common good, Kiliziya Gatolika ntabwo yita igihano cy'urupfu icyaha. Kandi common good ni icyumweru, itegeko ry'icyumweru. None rero niba kuri ibintu bigeze aha ngaha, dukwiye gukora iki? Mbese duceceke. Martin Luther yaravuze ngo igihe ukuri kwari kubaho, yaravuze ngo igihe cyo guceceka cyararangiye, igihe cyo kuvuga ubu kirageze. Nimureke ibitekerezo bihanganye bisekurane, let the mind be crushed. Ngiye gusoma amagambo aheruka mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, maze mpere kunsoza iki cyigisho. Ni amagambo adutera ubutwari. Iki si igihe cyo guceceka, iki ni igihe cyo kuvuga. Nimureke Imana ituze Mwuka Wera, nimwihane ibyaha byanyu, nimwature, nimukure inzitizi yose, maze Pantekote ya kabiri ize, maze duhaguruke tuvuge dushize amanga. 42, hari amagambo avuga. 42, 42, igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, baranditse ngo iyo abigishwa batsimbareho bashize amanga mu gusubiza ibikomangoma mu nkokora, mu gukomera ibikomangoma mu nkokora, babuza kongera kuvuga mu izina rya Yesu, ryari iri ngo niba ari byiza imbere y'Imana kubumvira kuruta Imana, nimuhitemo. Iri hame rina ry'abayoboke, abayobotse ubutumwa bwiza baharaniraga gukomeraho mu bihe by'ubugorozi. Mu cya 1529 ibikomangoma by'Abadage byateraniye mu nama y'Isipire, maze batangarizwa itegeko ry'umwami w'abami ribuza ubwisanzure bw'iyobokamana ndetse n'ikwirakwizwa ry'inyigisho z'abagorozi. Byagaragara ko ibyiringiro by'isi byari hafi kurangira. Mbese uyu mugabo Papa Francis arimo aravuga iki? Iyo avuga yuko hari limite yo kuvuga, iyo avuga yuko virusi ya individualism idashobora kwihanganirwa, Yesu arashaka kuvuga iki? Dore rero ahantu abantu bakwiriye guhagarara naha. Mbese ibikomangoma byari kwemera iryo tegeko? Mbese umucyo w'ubutumwa bwiza wari guhishwa? Imbaga y'abantu bari bakiri mu mwijima, ingingo zikomeye zireba isi zari zigeze ahakomeye nk'uko ubu ngubu nabwo zihageze. Abari baremeye imyizere y'ubugorozi barifatanyije kandi icyemezo bari bahuriyeho cyari iki ngo reka twangire itegeko mu bijyanye no gukora icyo umutima nama ugusaba. Individualism irakenewe cyane. Papa Francis avuga urwo ni ururimi rw'inzoka.
kuba ku ruhande rwa benshi si byo bihabwa agaciro no muri iki gihe cyacu ihame tugomba kurishyigikira dukomeje ibendera ry'ukuri n'ubwisanzure mu byokamana ryazamuwe n'abatangiye itorero rivuga ubutumwa bwiza bafatanyije n'abahamya b'Imana mu binyejana byahise muri iki gihe cy'intambara iheruka nitwe byaragijwe inshingano yo kwita kuri iyo mpano ikomeye ifite nabi Imana yahaye umugisha wo kumenya ijambo ryayo tugomba kwakira iryo jambo nk'umuyobozi w'ikirenga tugomba kwemera ubutegetsi bw'abantu bwashyizweho n'Imana kandi tukigisha ko kumvira amategeko yabwo ari inshingano yera reka mbabwire iyo tuvuga ibi ntabwo tuba duhingira ubutegetsi bwa leta abizera bagomba kumvira ubutegetsi bwa leta kandi abayobozi batuyobora bashyizweho n'Imana bose tugomba kubumvira ariko igihe cyose batanyuranye n'icyo Imana yavuze igihe banyuranyije n'icyo Imana yavuze dore ko ijambo ry'Imana rivuga ariko mu gihe amategeko ya leta anyuranye n'iby'Imana itegeka tugomba kumvira Imana kuruta abantu ijambo ry'Imana rigomba gufatwa nk'irisumba amategeko yose y'abantu niko Uwiteka avuga rigomba gusimburwa niko itorero rivuga cyangwa niko ubutegetsi bwa leta buvuga ikamba rya Kristo rigomba gushyirwa hejuru y'amakamba y'abandi amena reka dusabe Imana kugira ngo idufashe cyane ubwo agahembe kari kuvuga natwe duhaguruke mu mbaraga ikomeye imbaraga mwuka wera tuvuge dushize amanga tubarira abatuye isi baze mu bitotsi barimo kandi tubahamagare gusohoka muri Babuloni kuko Babuloni igiye kuzuza igikombe cyayo maze umujinya wayo yisukeho kandi ibyo bigiye gusohora ni itangazo ry'iteko ry'icyumweru no kwatira abatuye isi Imana igomeze kudufasha cyane Imana igomeze kutugenderera kandi Imana igomeze kutwiyereka Imana igomeze kudutera imbaraga duhaguruke tuvuge dushize amanga kandi dusaba imbaraga mukabera kudukomeza nibyo nisabira kandi namwe nibasabira mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen adusenge Imana rabushimite kamana yacu izina rya ni rihabwa icyubahiro gushije kugereza kwa. Turakwinginze ngo dusukire ku mwuka wera kandi umwuka wawe si umwuka w'ubwoba. Ni umwuka utuma duhamya ko turi abana bawe kandi ko turi mu burinzi bwawe. Nzi neza yuko uduhagarariye kandi muri iteraniro abamarayika bema bitagaragarira amaso. Uretse amaso y'umwuka ashobora kubibona. Biri iruhande rwacu kandi binejejwe n'uko iri jambo riri gutambuka. Ubu nta mpamvu y'ubwoba ihari kiretse umuntu utari kwakira ku mwuka wera umumara n'ubwoba. Ijambo ry'Imana rigaragaza yuko nta kintu na kimwe gikwiriye kuryitambika imbere. Ijambo ry'Imana tugaragaza yuko hari ahantu tudakwiriye kurenga twubaha abantu igihe cyose baba bari kurengera icy'Imana yavuze. Dukwiriye kuba ubutegetsi bwa leta dukwiriye kuba abatware ariko dukwiriye kugenzura niba tudatambukira ngo dukwiriye kuba w'Imana niba ibitekerezo by'abantu bitsimbaje n'iby'Imana kandi kigiye nicyo duhagaze dukwiriye guhagarara ku ruhande rw'Imana tutitaye ku ruhande itorero ryahagazemo tutitaye ku ruhande itorero leta yahagazemo dukwiriye guhagarara mu ruhande rw'Imana udeye kuvuga dushize amanga udeye kwiringira amasezerano rero kuyizera kandi dukomeze kugenda tuvuga dushize amanga tuburira abatuye isi kugira ngo bave mu mwijima maze basohoke muri Babuloni turushaho kwitegurana ngaho komeze dufashe rero ufashe abantu twabanye ufashe muvandimwe Philippe Mazimpaka ubwo tugiye kuzakomeza muri ino by'umweru bibiri ukomeze guhagarikira ijambo ryawe kandi ufashe abantu bose bari kugira uruhare mu gutegura iyi gahunda kugira umwuka wera akomeze gukorana nabo kandi ibi byigisho uzabiherekeze imbaraga yabo izakore ku mitima bazabumva uzabarinde kwinangira ahubwo ijambo ryose bazumva bazaritukumbura dushishoze babikurikire babyitondeye kubera y'ubwerezo rya byose biri bugufi maze bafata imyanzuro myiza bitandukanye n'Ababuloni bitandukanye n'inzoga zayo bisabye nize kutwumvise kandi ko umwuka wera agiye guherekeza iri jambo kandi kazakora ku mitima bazaryumva mu izina rya Yesu igushimiye amen
Grazie.